Haleluya. Nitwa Iyakabunze Etienne. Ani pastori umukuru w'itorero muri paruwasi ya Gasovu mu karere ka Rutsiro mu ntara y'Uburengerazuba. Ni muri ADPR niho nkorera umurimo w'Imana. Ndashaka kubaganiriza ku ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'Abalewi igice cya 22 umurongo wa 9. Handitswe ijambo ngo nico gituma bakwiriye kwitondera umurimo nabarindishije kugira ngo utabazanira icyaha ukabicisha kuko bawononye ndi witeye kubeza. Jambo mfite umunsi wa none intego yaryo iravuga ngo twitondere umurimo kandi tuwurinde. Nizere ko umuneza amatwi. Gusa mbere yuko nakomeza no gutanga ubusobanuro bw'iri jambo ndabanza nsenga Imana data twese oraho mu izina rya Yesu. Uri Imana itegeka bikaba kandi ivuga gakomera. Akanya rero ngiye kuvuga ijambo ryawe. Ariko ndamutse mbaye ngiye nyine abantega amatwi ntacyo bakumva nta n'icyabafasha. Ariko ndumbi ruhande ukamba hafi imitima y'abantu irahemburwa. Nyemerera kubw'imbazi zawe kubw'ubuntu bwawe unyegere unkoreshe neko wanjye nyine Mwuka wera ambeho cyane imbaraga utanga zimbonekeho yangura ijambo yasho gusobanura ku buryo Mana bugushimishije. Urakoze kandi ko wumvise ba hafi yanjye kuba ntangiye yeza nsubije mu nukoko kwawe. Ndagushimira ko byumvise senze nize zina rya Yesu. Amen. Ndakomeje n'intego mfite ivuga ngo twitondere umurimo kandi tuwurinde. Ijambo ry'Imana turarisomye riratubwiye ngo nico gituma bakwiriye kwitondera umurimo nabarindishije kugira ngo utabazanira icyaha ukabicisha kuko bawononye ni witeye kubeza. Ni witeye kabivuze bakundwa bene data muneza amatwi abagabo n'abagore ahungu n'abakobwa Imana yagira icyizere ikaduha umurimo. Turasaba kwitondera umurimo twahamagariwe. Turasaba kandi kuwurinda ndetse tukibuka ko abazabukora nabi aho kugira ngo buhererwe ingururano uzabicisha. Birashobora ko umuntu aba pastori umurimo akora aho kugira ngo uzamuheshe ubugingo buhoraho ukazamwicisha. Birashobora ko umuntu yaba ari umuririmbyi uwo murimo w'uburimvyi akora aho kugira ngo uzamuheshe ingururano ukazamwicisha. Birashobora ko umuntu yaba ari umudiyakoni umurimo wari wose ukora birashoboka ko wawukora nabi kugira ngo uzaguheshe ubugingo cyangwa uzaguheshe ingururano ukaba wakwicisha. Akora mpamvu rero Imana yashyizeho condition iza gutanga amabwiriza abakozi bagomba kugenderaho. Iravuga iti nicyo gituma bakwiriye kwitondera umurimo nabarindishije kugira ngo utabazanira icyaha ukabicisha kuko bawononye. Ufite amatwi yumva yumve. Gusa ntarakomeza n'ubusobanuro ndagira ngo mbabwire ko yaduhamagaye ari imwe ariko imihamagaye ikabitandukanye. Niyo mpamvu mushobora kubona umukozi w'Imana umwe abasura ukabona arabaganiriza akora hirya no hino akora hanaha uko abakora niko bayiyumva, ariko ndakaza agahagarara hamwe akarinda arangiza. Burya bose ni abakozi b'Imana umurimo wabo niba gukora neza bazawuhemberwa. Ni ukuvuga ngo rero ntagiye ku mihamagaro y'abandi. Ku ruhande rwanjye nagira ubuntu ndi muto natangiye kumva ijwi ry'Imana muri 68 nari maze imyaka 7 mvutse nabana garanya gukuru byara mama. Icyo gihe nari imfuvye ubwo nabaye imfuvye maze ukwezi kumwe mvutse. Imana yakishima ko nkura kuko yabonaga ko nzayikorera. Hamwe n'ivyo rero na muri icyo gihe cyo 68 nkiri muto naganirizaga abana bato nanjye ndi muto nkababwira ko Yesu agira neza nkurikije ubwenge nari mfite. Nageze muri 73 nanjye kuganiriza abakuru n'abato ijambo ry'Imana uko Imana ishoboje. Ubwo rero kuva icyo gihe kugeza umunsi wa none umurimo wanjye no kuvuga ubutumwa uretse ko mfite icyifuzo cy'iherezo ryiza. Ubwo hamwe n'ivyo iyo mpagaze imbere y'abantu baganiriza ijambo ry'Imana umwanya munini ntubu wo kubahanga amaso kandi si uko ntareba ahubwo ni imihamagaro nyine mbagwitandukanye. Iyo maze kumva ijambo ry'intego umwuka w'Imana yashyize ku mutima ndarisoma. Nyuma yo kurisoma muri njye agasigara mu ndi murimo gusenga Imana nyigisha inama. Nese Mana abantu byo ngo arusho kumva neza iri jambo risobanukirwe nongereho ngo iki igende kugisha Uwiteka inama niba ushobora kubona mwombetse amaso ni nabwo ushobora kumva muze dusoma hano haranguye Bibiliya. Ivyo ntibigutangaze ku Mana byose birashoboka. Gusa ni Imana yabyishakiye nta ruhari nabigizemo ahubwo ni Imana yabyishakiye kandi kuva yabyishakiye icyo yari ni icyanyu. Nkunda kwisobanuranya kubera ko nage njya mwivuga ubutumwa henshi atandukanye abantu bakanyumva neza amatwi. Twarangiza amateraniro bagatangira kuganira bati uyu munsi twigishwe n'impumyi
naho navuze ubutumwa umuntu amanza amaso y'umugabo aranyitegereza, ndangije arampamagara tujya hanze nyuma y'urusengero, arambaza ati ariko ko nabonye ubumbitse amaso ukavuga ibintu byinshi, ati nanjye nyabumbitse byaza. Urumva ko yibwiraga ko arasigaye yabumbika bikaza, ariko ntibyagombaga kuza kandi atarihawe. Muri make rero ndabisobanuriye kugira ngo atagira ikibazo, abonye ncisha munsi y'umurere Imana kandi irushaho kutugira neza. Turakomeje n'intego yacu ivuga ngo twitondere umurimo kandi tuwurinde. Twitondere umurimo w'Imana twahawe kandi tuwurinde, kuko ntabwo ari umurimo w'umuntu, ni umurimo w'Imana. Imana ihabwa icyubahiro. Iri jambo ngo nicyo gituma akwiriye kwitondera umurimo n'abarindishije, kugira ngo utabazanira icyaha ukabicisha kuko bawononye, ntiwiteye kubeza. Ese kwitondera umurimo ni ukugenza gute? Kurinda umurimo ni ukugenza gute? Ndahera ku ijambo ryitwa kwitondera umurimo, ndaza gusozereza ku ijambo ryitwa kurinda umurimo. Ijambo kwitondera umurimo ni ugukora iki? Ijambo kwitondera umurimo ndagira ngo dusobanukirwe neza. Nkunda kubwira abantu ntiburya kumva kugira umumaro yo habayeho gusobanukirwa iryo jambo muryiteho cyane. None kwitondera umurimo ni ugukora iki? Ni ukwitwara gute? Ijambo kwitondera umurimo ndashaka kubabwira ko aba abantu babiri, abo bantu ko ari babiri, umwe yitwa umwubakisha undi akitwa umwubatsi. Ubwo muri abo bantu ko ari babiri hari utanga amabwiriza. Utanga amabwiriza kandi tutagiye kure, abanteze amatwi ni umwubakisha. Hanyuma umwubatsi rero iyo yitondeye amabwiriza yahawe n'umwubakisha nibwo abona igihembo kimukwiriye. Umwubatsi niba ashaka kuzabona igihembo cyangwa se ibyo yasezeranye n'umwubakisha, abagomba gukora uko yabwiwe n'umwubakisha. Umwubakisha nivuga tuzabonyubakira gutya, wenda usabwa kubaka fondasiyo ingana itya cyangwa igarukiye aha, amadirishya agomba kuba ateye atya, igisenge bityo. Ubwo rero umwubatsi yashaka ngo azabone ibihembo yakoreye, abagomba kubaka akurikije amabwiriza yahawe n'umwubakisha. Iyo bitabaye gutyo, umwubakisha yamukontoreye cyangwa yamugenzuye, aramubwira ati ntabwo wakoze uko twavuganye, sindaguhemba keretse nubisubiramo ukabisenya ukabyuka kuko twavuganye. Bityo icyo gihe bituma umwubatsi aruhira ubusa. Ariko iyo umwubatsi yitondeye acyubakwa, akubaka akurikije amabwiriza yahawe n'umwubakisha, haleluya, iyo agiye guhembesha umwubakisha muhemba yishimye kuko yakoze nk'uko bavuganye. Bityo rero nako turabubatse, umwubakisha ni Imana, niduha amabwiriza tugenderaho tuyikorera, ikavuga tuzankorere gutya, uzitware gutya, uzagenza utya. Imana itufashe cyane. Ngira ngo munteze amatwi, buryo gituma bakore kwitondera umurimo n'abarindishije, yangu utabazanira icyaha ukabicisha kuko bawononye. None sahari tuzitondera umurimo w'Imana dute? Amabwiriza duhabwa niya duhamagaye na yahe? Ndashaka gutanga urugero kuri no w'Imana yategetse kubaka inkuge cyangwa se kubaza inkuge. Turasoma mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 6 umurongo wa 13, nuko turasoma tugeze ku murongo wa 15. Icyakora nyuma turasimbuka dusoma umurongo wa 22. Hariya rero mu Itangiriro igice cya 6 umurongo wa 13 kugeza 15. Kwa 13 handitse ijambo ngo Imana ibwira Nowa iti, iherezo ry'abafite umubiri wose rije mu maso yanjye, kuko isi yuzuye urugomo ku bwabo, dore nzabarimburana n'isi. Umurongo wa 14, nuko rero wibarize inkuge mu giti cyitwa goferi, ugabanyemo ibyumba, uyihome ubushishi imbere n'inyuma. 15, uyibaze utya uburebure bw'umurambararo bw'iyo nkuge we mikono 300, ubugari bwayo we mikono 50, uburebure bw'igihagararo bw'iyo nkuge we mikono 30. Iyo ni ijambo ngira ngo dutekerezeho. Icyitonderwa, Imana ntiyabwiye Nowa ngo abazi inkuge uko yishakiye, yamuhaye amabwiriza agenderaho nyine nk'umwubakisha. Iyo nubwo navuze turasoma umurongo wa 22 nibyo turabusoma, ariko umurongo wa 17 uravuga ngo nanjye dore nzazana umwuzure w'amazi mu isi, urimbure ibifite umubiri byose biri mu mwuka w'ubugingo, ubitsembe hasi y'ijuru, ibiri mu isi byose bipfe. Nuko Imana imaze kubwira no iryo jambo ngo nanjye dore nzazana umwuzure w'amazi mu isi, urimbure ibifite umubiri byose biri mu mwuka w'ubugingo, ubitsembe hasi y'ijuru, ibiri mu isi byose bipfe. Umurongo wa 22 hakatubwira ngo Nowa agenza atyo iby'Imana mutegetse byose abari byakora. Bisobanura ngo Nowa yitondeye umurimo, Nowa yakoze uko yabwiwe. Haleluya.
ngo n'uwagenza atyo iby'Imana yamutegetse byose aba ari byo akora. Iyo dusomye rero dusubiye inyuma ku murongo wa 14 ngo nuko rero wibarize inkuge mu giti cyitwa gofero ugabanyemo ibyumba uyihome ubushisha imbere n'inyuma. Nuko iri jambo ntabwo Imana yavuye ngo baze inkuge mu giti wishakiye mu nturuse mu musave mu mukono mu mwungo n'ahandi, yaramubwiye ngo baze inkuge mu giti cyitwa gofero. Ndagira ngo nkurikire neza cyane, ntabwo rero yamubwiye ngo uze gushaka igiti wishakiye aba ari cyo ubazamo, yamutegetse n'igitagomba kubazamo iyo nkuge. Imaze kumubwira icyo iramubwira ngo kandi iyo nkuge nunayibaza uyihome ubushisha imbere n'inyuma. Iryo jambo ngo uyihome ubushisha imbere n'inyuma bishaka kuvuga iki rero? Mu mvugo y'umwuka inkuge ni agakiza. Muri 38 mu gakiza yarembye ati natwe dufite iyo nkuge, ni agakiza twahawe na Yesu. Mbega byumvikana ngo iyo nkuge nyine ariko gakiza. Iyo nkuge bigaragara ngo ntabwo uzapfa kuyubaka uko ubonye hasi kwibaza uko ubonye, ngo uyihome ubushisha imbere n'inyuma. Bisobanuye ngo ikirere aho hantu birasaba ko imbere ariho hano mu mutima wanjye, mu mutima wawe birasaba ko imbere harindwa, nk'uko ijambo ry'Imana tubwira ngo urinde umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa. Ariko nanone n'inyuma naho hakarindwa, hakagira ibigaragaza ko agakiza ufite ari agakiza. N'inyuma ku buryo ishusho yerekana ko wakira agakiza, ko atari amagambo kandi ufite amatwi ngo yumve. Hari abo usanga bavuga ngo hakizwe umutima, ngo washaka yakwigira uko yishakiye, yakwambara uko ashaka, nuko ngo umutima ngo ni agakiza kaba mu mutima. Ariko iri jambo ntabwo ritubwiye ngo uyihome ubushisha imbere gusa, uyihome ubushisha imbere n'inyuma. Mbega byumvikana ngo imbere nibyo koko bari kubanza, ariko n'inyuma naho hagiye bigaragaza ko ari agakiza ufite, hagiye bigaragaza ko umwuka ufite ari umwuka wera. Agakiza wakira ari agakiza, ufite amatwi ngo yumve, n'imyambarire yawe n'indebo yawe n'imvugo yawe n'intambuko yawe byerekane ko agakiza ufite ari agakiza, byerekane ko Yesu wakira ari Yesu koko nk'umwami n'umukiza wawe. Imana idufashe cyane. Ndashaka rero kuvuga kuri iri jambo ngo wibarize inkuge mu giti cyitwa gofero ugabanyemo ibyumba uyihome ubushisha imbere n'inyuma. Ahantu ngo wibarize inkuge mu giti cyitwa gofero, Imana agomba kumubwira iti wenda iyo turabona ushaka bari kibazamo, ariko irabisanga abaje mu giti yishakiye isanga iyo nkuge yabaza itarama. Uwiteka arareba kuko ni Imana iturebera ikamenya n'ibidukwiriye. Dore ko Isaya igice cya 48 umurongo wa 17 na 18 handitswe ijambo ngo Uwiteka umucunguzi wawe wera w'Isirayeli avuga ati ni njyewe Uwiteka Imana yawe ikwigisha ibikugirira umumaro, ikakujya imbere mu nzira ukwiriye kunyuramo. Ati yaba warumviye amategeko yanjye uba waragize amahoro ameze nk'uruzi, gukiranuka kwawe kwa kwarabaye nk'umuraba w'inyanja. Mbega mu yindi mvugo mwubakisha ati yaba warubatse uko twavuganye, yaba warakoze uko nakubwiye, bagomba kugira umugisha. Ibyo ukeneye byose nari kubiguha. Haleluya. Ati yaba warumviye amategeko yanjye uba waragize amahoro ameze nk'uruzi, ufite amatwi ngo yumve. Mbese unteze amatwi. Nuko rero Imana yarabisanga ikizagira umumaro Nowa ari ukubaza inkuge mu giti Imana imutegetse. Isanga nabaza inkuge mu giti yishakiye, isanga iyo nkuge azabaza itazamara kabiri. Ikitonderwa Imana yarabisanga imvura nubwo izagwa nk'uko Imana yavuze ati nanjye nzagusha imvura. Bigaragara ngo nzazana umwuzure w'amazi mu isi, niko twasomye ku murongo wa 17 mu Itangiriro igice cya 6. Nanjye dore nzazana umwuzure w'amazi mu isi urimbure ibifite umubiri byose biri mu mwuka w'ubugingo, ubitsembe hasi y'ijuru, ibiri mu isi byose bipfe. Nubwo Imana ngo izazana umwuzure, ntabwo umwuzure waje mu gitondo, ntabwo waje nyuma y'umwaka umwe, ahubwo iyo ukurikiranye ibyanditswe byera usanga umwuzure cyangwa se imvura yari yateye umwuzure yaraguye hashize imyaka 120. Imana yarabisanga iyi myaka 120 idashobora kurangira inkuge nawe baje mu giti yishakiye, inkuge kiri inkuge. Irabisanga ahubwo igitagomba kubazamo, inkuge ikazahangana n'iriya myaka, imvura ikazagwa inkuge ari inkuge nta kibazo ifite. Isanga ari igiti cyitwa gofero, ufite amatwi yumva yumve. Ntabwo nzi uko Imana ikubona, ariko wowe unteze amatwi ndifuza ko wankurikira ukaruta mbese nge nabaje mu kihe giti. Niringiye kuri kunyumva neza. Njyewe igiti nabajijemo ni ikihe?
Imana ibasanga gofero ni igiti kizarama kikazahangana n'ibihe byose bizarangira imvura itaragwa. Imana itugendere cyane. Ubwo bigaragara ngo natwe turabwirwa ngo hazabaho umunsi w'imperuka n'ivyo, ndetse tukabwirwa ngo ujye ukiranuka uzageze ku gupfa, ariko nta bumenyi azapfa ryari, nta bumenyi asigaye imyaka ingahe. Ubwo hari igiti ugomba kubazamo kugira ngo uzakiranuka uzageze ku gupfa, uzabone ko uhabwa ikamba ry'ubugingo. Igiti ugomba kubazamo rero ntabwo ari idini, ntabwo ari kuvuga ngo ni umugaturika, umubatisita, umupanekote, umudivantisi w'umunsi wa karindwi. Idini ntabwo icyo giti ugomba kubazamo. Hari igiti ugomba kubazamo, bityo bikaba byatuma ubasha kuba umukristo uzi gutandukanya icyiza n'ikibi. Yesu adufashe cyane. Nicyo giti uzabazamo. Gusa mbere yuko naza kubabwira iki giti tuzabazamo, ndabanza nongeye nsubire kuri iri jambo ryo ku murongo wa 22 ngo Nowa agenza atyo iby'Imana yamutegetse byose aba ari byo akora. Imana imaze kubona ko Nowa yakoze uko yamutegetse, ko yumviye amategeko yayo, ko yagiye uko yamutegetse. Yo haleluya. Mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 7 umurongo wa 1 haratubwira ngo Uwiteka abwira Nowa ati, injirana mu nkuge nabo mu nzu yawe mwese, kuko ari we nabonye ukiranuka mu maso yanjye muri iki gihe. Bega bigaragara ngo Nowa amaze gukiranuka, amaze gukora uko Imana yamutegetse, Nowa yaramugororeye. Njya nkunda kuba ntiburya nubwo Imana idusaba kuyikiranukira, ahanini inyungu ni izacu, kubera ko burya iriya nkuge Nowa yabajije ntabwo yakijije Imana, ahubwo yakijije Nowa. Bigaragara ngo inyungu zari za Nowa. Rero natwe gukiranuka rero ntabwo inyungu ari iz'Imana cyane, inyungu ni izacu cyane. Iyo dukiranutse biduhesha amahoro, iyo dukiranutse biduhesha kugubwa neza, iyo dukiranutse tugakora uko Imana dutegetse biduhesha n'iherezo ryiza. Bityo bigaragara ngo inyungu ni izacu ahanini. Kandi ufite amatwi yumva yumve ngo Uwiteka abwira Nowa ati, injirana mu nkuge nabo mu nzu yawe mwese, kuko ari wowe nabonye ukiranuka mu maso yanjye muri iki gihe. Yesu nadufashe cyane. Sinzi muri iki gihe n'ubundi iki gihe cyacu sinamenya niba Imana ibona bangahe bakiranuka. Herutse kujya muyerekwa muri 2016 hari kurebye z'ukwa gatatu 2016, ariko wa gatatu ijwi ry'Imana ngo ritumva rero umbwira abantu ngo bagomba gukora iby'Imana ishaka mu gihe cyabo. Bigaragara nanjye nari ndimo ngo tugomba gukora iby'Imana ishaka mu gihe cyacu. Igihe cyacu ni iki ngiki rero zazanezeza. Nanjye Imana imbwiye ngo ni wowe nabonye ukiranuka mu maso yanjye muri iki gihe, nawe kandi byakunezeza. Imana ikubwiye icyo ko yabonye ukiranuka mu maso yayo muri iki gihe nyine. Uwiteka dufashe cyane. Ndagira dusome ijambo ry'Imana hariya mu gitabo cyo gutegeka kwa 2 igice cya 12 umurongo wa 32. Icyakora muri Bibiliya za kino gihe ni igice cya 13 umurongo wa 1. Gutegeka kwa 2 igice cya 12 umurongo wa 32, igice cya 13 umurongo wa 1 muri Bibiliya zavuga. Handitswe iri jambo ngo, icyo mbategeka cyose mujye mukitondera, mucyumvira, ntimukacyongereho, ntimukakigabanyeho. Icyo mbategeka cyose, bigaragara icyo Imana itegeka cyose ni ukuvuga ngo ijambo ry'Imana uko narisomye aba ariko ndivuga, ne kuvuga ngo ndongera cyangwa ndagabanya. Icyo mbategeka cyose mujye mukitondera, mucyumvira, ntimukacyongereho kandi ntimukakigabanyeho. Niba nasomye haleluya, ni haleluya rero, ntabwo ari haleluya, ntabwo ari haleluya, oya ni haleluya. Bisobanuye ngo Uwiteka ahimbazwe. Bigaragara ngo ibindi wongeraho urashaka kunyuranya n'ijambo ry'Imana. Icyo mbategeka cyose mujye mukitondera, mucyumvira, ntimukacyongereho, ntimukakigabanyeho. Niba ari amena na amena, ntabwo ari mina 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 mina, oya ni amena. Bisobanuye ngo bibe bityo. Ni ijambo ry'Imana. Ndagira ngo kurikirane wumve icyo ri gushakaho. Icyo mbategeka cyose n'Uwiteka bivuze ati, icyo mbategeka cyose mujye mukitondera, mucyumvira, ntimukacyongereho, ntimukakigabanyeho. Imana idufashe cyane. Ndayo nkurikire mwene data neza amatwi, mushiki wanjye wa mubyeyi ufite umurimo, wa mukobwa Imana yagira ikize kamuguha umurimo. Imana irashaka ko iki gutegetse cyose ukitondera, ukacyumvira, ntibyo icyo wongeraho kandi ntibyo icyo ugabanyaho. Nuko niba dusoma ngo umwana azasama inda, azabyara umwana w'umuhungu azitwa Kristo. Ubwo azitwa Kristo, ntabwo azitwa Kuruso, ntabwo ari Kuruto, ni Kristo. Bigaragara ngo ibindi byose wongeraho umenye ngo ni ikibazo kandi uranyuranye n'ijambo ry'Imana. Twasomye ijambo ngo nicyo gituma akwiriye kwitondera umurimo nabarindishije,
kugira ngo utabazanira icyaha ukabicisha kuko bawononye. Iyo umuntu rero yononye umurimo w'Imana ni ukuvuga ngo icyo gihe umurimo kugira ngo umuheshe igihembo uramwicisha. Iyo umuntu yononye korari aho kugira ngo korari azayibonere ingororano, korari ishobora kumwicisha. Ubudiyakoni wabwononye ntiwaba ukibonye ibyasezeranijwe, ahubwo ubudiyakoni bwakwicisha. Ubupasitori wabwononye ntutegereze ibyasezeranijwe, ntutegereze ingororano, ubupasitori buzakwicisha. Niba uri kunyumva neza kurikira. Hanyuma Imana irareba isanga Nowa agomba kubaza inkuge mu giti yamutegetse kugira ngo iyo nkuge izarame bizatuma imvura igwa nta kibazo iragira. Bigaragara natwe Imana iratwereka inzira twacamo kugira ngo agakiza kacu ke kuba ku kwezi, ak'umwaka umwe, ak'imyaka 5, agakiza k'igihe cyose cy'ukubaho kwacu niko gakiza. Nk'uko dusoma mu Byahishuwe igice cya 2 umurongo wa 10 aho dusanga handitse ijambo ngo ntutinye ibyo ugiye kuzababazwa, ngo dore Satani agiye gucisha ngo muri mu nzu y'imbohe kugira ngo mugeragezwe, kandi muzamara iminsi 10 mubabazwa. Ijambo ngendeye n'ibikurikiyeho ngo ariko ujye ukiranuka uzageze kugupfa nanjye nzaguha ikamba ry'ubugingo. Ujye ukiranuka uzageze kugupfa, ntabwo ari gukiranuka ukwezi kumwe, so gukiranuka umwaka umwe, imyaka 5, ni ugukiranuka ukageza kugupfa. Bigaragara niba ari gutanga icyacu ni ukugitanga kugeza kugupfa, niba ari ukwakira abashyitsi ni ukwakira iminsi yose mu gihe ugihumeka, niba kandi ari ugukunda mugenzi nk'uko wikunda ni ukumukunda igihe cyose, niba ari ugukunda umugore wawe kugandukira umugabo wawe. Mbega bigaragara ngo ni ugukiranuka ukageza kugupfa, nibwo ushobora kubona ikamba ry'ubugingo. Imana idufashe cyane. Hari igihe usanga abantu barabaje mu giti kidakomeye, ntibabaza mu giti Imana yababwiye, bibariza mu giti nabwo nk'umuko, ese nk'umusave, umwungo. Ibyo ni ibiti bitarama, ugasanga wenda umuntu arahinda ukwezi, arahinda umwaka, nyuma y'umwaka ushaka wamuhinda ugiye ukahabura. Abantu bati ese byagenze gute ko twabonaga kanaka nta cyamuhangara? Bisobanuye ngo inkuge yarashaje kuko yari ibajije mu giti kidakomeye, mu giti kitavuzwe n'Imana. Umuntu agahinda ukwezi muri korari bati kanaka ni umukozi w'Imana, araririmba bigacamo, nyuma y'umwaka bati buno reka data ni umugore wa kabiri, buno yarishingiye, buno yarasambanye, buno mbese yarapfapfanye yasubiye ku nzoga. Byumvikana ngo igiti cyarashaje nyine. Nuko ariko birasaba ko umenye uti nzabaza inkuge mu kihe giti ku buryo nzakiranuka nkageza kugupfa, nkagira ubuhamya nk'ubwa Yobu wavuze mu gitabo cya Yobu igice cya 27 umurongo wa 5 n'uwa 6, akavuga ati ntibikabeho ko nabemera ngo muvuze ibitunganye, ati kugeza ubwo nzapfa sinzi kure ku nyangamugayo, ati gukiranuka kwagenda gukomeje ntabwo nzakurekura. Haleluya. Kugeza ubwo nzapfa sinzi kure ku nyangamugayo, gukiranuka kwagenda gukomeje ntabwo nzakurekura. Dore ni Imana ishaka. None saha ko bimeze bityo, icyo giti tuzabazamo noneho bigatuma tuba abantu bazi gutandukanya cyiza n'ikibi. Iminsi dufite yose tukazayimara, agakiza katurimara agakiza nta cyaduhungabanije, tukiri babandi. Ni ikihe giti tuzabazamo? Hari ijambo ngo dusome urwandiko rwa 2 rwanditswe na Petero igice ni icya 1 umurongo wa 5 kugeza ku murongo wa 8, aho hari amagambo ngira ngo usome. Handitswe iri jambo ngo ibi byaba byo bituma mugira umwete wose kwizera, mukongeraho ingeso nziza muzongeraho kumenya mukongeraho kwirinda mukongeraho kwihangana mukongeraho kubaha Imana mukongeraho gukunda bene data mukongereho urukundo, ngo kuko ibyo nibiba muri mwe, ibyo bigereranywa na cya giti cya gofero, kuko ibyo nibiba muri mwe bizatuma mutabanya gute cyangwa ingumba kubyo kumenya neza umwami wacu Yesu Kristo. Haleluya. Hari bisabwa kuba muri twebwe ngo tubashe kuba abakristo bakomeye kubyo nta cyaduhungabanya, ngo ibyo byo bituma mugira umwete wose. Mbere yuko iryo jambo narisobanura cyane, wanze usoma Efeso igice cya 6 umurongo wa 13, aho Paulo yandikiye Abefeso ngo nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Iryo ni ijambo nari ugomba kwitaho cyane. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi. Bigaragara ngo iyo umuntu yabaje inkuge mu giti kidafashije kidakomeye, hakoma gake umuhamagaro gakama,
wari pasiteri akagwa, wari umukozi w'umuhamagaro ukazima, wari umuririmbyi akabishingukamo, mbese bigaragara ngo ari umuhanuzi ugahinduka zero. Mbega bigaragara ngo iyo umuntu atarebye neza ngo abasha kumenya neza icyo Imana imushakaho, ni ukuvuga ngo ntabwo amara kabiri mu by'umwuka, ntabwo amara kabiri mu murimo. Imana idufashe cyane rero. Pawulo arareba ati rero Abefeso nubwo bakijijwe, nubwo ari abanyetorero, nubwo basenga, ariko hari icyo bagomba kwitwaza. Ati nuko rero mutware intwaro zose z'Imana. Ntimuhagarare ku gusenga gusa, ese kukuririmba gusa, mutware intwaro zose z'Imana byamubashe gukomera ku munsi mubi. Petero nawe rero umwuka w'Imana murimo agaragaza ibyo abantu bazitwaza ngo babashe gukomera ku munsi mubi. Niko kuvuga ijambo ati ibyo ari byo bituma mugira umwete wose. Ati kwizera, umva ibyo tugomba kwitwaza. Buri nkaho Petero nawe yasobanura intwaro tuzitwaza, ati ibyo byo bituma mugira umwete wose. Ati kwizera mukongera ingeso nziza, iyi ngeso nziza muzongera kumenya, kumenya mukongera kwirinda, kwirinda mukongera kwihangana, kwihangana mukongera kubaha Imana, kubaha Imana mukongera gukunda bene data, gukunda bene data mukongera urukundo. Ku murongo wa 8 arakomeza ati kuko ibyo nibiba muri mwe, ibyo nibimbamo nawe bikakubamo, ntabwo ari uguhanura, ntabwo ari kujya mu butayu, si ukurara mu mazi. Hari bigomba kukubamo bigatuma no gusenga kwawe kugira agaciro, hari bigomba kumbamo bigatuma umurimo mukora ejo nkazahererwa ingororano. Ngo kuko ibyo nibiba muri mwe bikabagwiriramo, bizatuma mutabanya gute cyangwa ingumba kubyo kumenya neza umwami wacu Yesu Kristo. Uneza amatwi, sinzi niba unyumvise neza, ngo ibyo ari byo bituma mugira umwete wose. Iri jambo mbega dusoma mu Gifaransa ni ijambo rivuga ngo en langue française nous lisons à cause de cela même faites tous vos efforts pour rejoindre à votre foi la vérité, à la vérité la connaissance, à la connaissance la tempérance, à la tempérance la patience, à la patience la piété, à la piété l'amour fraternel, à l'amour fraternel la charité. Car si ces choses sont en vous et qui sont avec abondance, elles ne vous laisseront point oisifs ni stériles pour la connaissance de notre Seigneur Jésus-Christ. Il jambe à cause de cela, même faites tous vos efforts. C'est-à-dire que après la foi, il faut la vérité. Après la vérité, la connaissance. Après la connaissance, ajouter la tempérance. Après la tempérance, la patience. Après la patience, la piété, même l'amour fraternel, la charité. Si ces choses sont à nous et qui sont avec abondance, elles ne nous resteront point oisifs ni stériles pour la connaissance de notre Seigneur Jésus-Christ. J'espère que vous m'entendez. Il faut posséder toutes ces choses pour que nous puissions vaincre au temps de la tentation. Imana ishimwe cyane ko dushoboza kubahiriza ibi bizatuma duhagarara neza mu gihe cy'ibigeragezo, bizatuma dukomera mu gihe kibi. Nkuko twamaze kubwira ngo nuko rero mutware intwaro zose z'Imana yamubashe gukomera ku munsi mubi. Ubwo rero ngo kwizera kugomba kuba fondation y'ibintu byose. Kwizera kugomba kuba fondation. Kubera iki kwizera ari ngombwa? Pawulo ari cy'Abefeso igice cya 6 umurongo wa 16 arabwira ati kigeretse kuri ibyo byose mutware kwizera nk'ingabo, kuko ariko muzashobora kuzimisha ya myambi wa mubi yakumuriro. Ikigeretse kuri ibyo byose mutware kwizera nk'ingabo. Bigaragara ngo niba wizeye ko hari ibora byose, kwa kwizeye ko ari Imana itabara, ko ari Imana idahongerwa, itarenganya, byari ngombwa kutagushwa nuko warenganijwe, kutagushwa nuko habaye ikibazo, ugati hari Imana itagira ikihishwa, cyangwa kutagushwa nuko bakwise umurozi utaruga, kutagushwa nuko babisize gusambana utarasambanye. Byari byiza kutagushwa n'ibyo uhuye nabyo, uti hari Imana nizeye idacurwa kibera. Imana igoye kumva kandi ko nkubwiye, kandi wizeye ko hari Imana itabara, hari Imana ishobora byose. Byari ngombwa kudacibwa intege n'ibibazo uhura nabyo, kuko Imana ifite ububasha kuri ibyo. Niringire kuneza amatwi. Gusa Petero atanga inama ngata cause de cela faites tous vos efforts. Ati kubera ibyo ngibyo ubushake bwose, imbaraga zose ndimo ziri aho ngaho. Haleluya. Urumva ko mu Gifaransa birumvikana neza cyane ngo à cause de cela même faites tous vos efforts pour joindre. Ati ibyo ngibyo kubera ibyo
ubushobozi bwose uramutse ubihujije ukabitunga, ugatunga kwizera, wamara gutunga kwizera ugatunga kumenya, ugatunga kwirinda, ugatunga kwihangana, kubaha Imana, gukunda bene data urukundo, ibyo bikakubamo ngo byatuma utaba ingumba, byatuma utaba umukozi w'idini nsa, kuko ijambo ingumba bisobanura umuntu utabyara, byatuma tutaba ingumba, byatuma n'ijambo tuvuga ritanga umusaruro, abantu bahindurwa naryo. Ingumba bisobanuye kutabyara. Burya ni wumva abantu bakuvuga bati kanaka we icyo tumuziho nuko izina pastor ararifite, izina mwarimu ararifite, ni umurimbyi muri korali birumvikana, ariko nta kindi wamubonaho uzamenye ngo umuntu bavuga gutyo ni ingumba. Numva bavuga ati kanaka we uretse ko numva ni umudiyakoni kazi, ariko nta kindi mbona kindi amari itorero yemwe n'umuryango ntacyo umariye. Uwo ni umukozi w'ingumba. Ariko hari icyo ugomba kumenya, hari ibyo ugomba gutunga kugira ngo utabe ingumba, none Imana izabashe kubona umusaruro mu murimo yaguhamagariye. Ufite amatwi yumva yumve, hari ibyo ugomba gutunga rero. Ugomba gutunga kwizera, ugomba gutunga kumenya, ukamenya kwirinda, ukamenya kwihangana, ukamenya gukunda bene so, kubaha Imana bikakubamo, ndetse ukagira n'urukundo. Haleluya! Ibyo nibikuba muzabugira amahirwe. Uwiteka dufashe cyane rero. Hamwe n'ibyo bene data ndashaka kubabwira amagambo tugomba kwitaho cyane. Ubu turi ku ijambo ryitwa kwitondera umurimo, ariko mu kanya ndajya ku ijambo ryitwa kurinda umurimo. Naho ubu ngubu ndacyari ku ijambo ryitwa kwitondera umurimo. Kwitondera umurimo rero bisobanuye ngo ni ukugendana n'amabwiriza uhabwa n'uwaguhaye umurimo. Nk'uko natanze urugero nti umwubakisha atanga amabwiriza, akabwira umwubatsi ati urasabwa kunyubakira gutya, uzubaka utya, uzagenza utya, uzasakara utya, amadirishya za meza cy'inzugi zaba zimeze gutya. Ubwo rero umwubatsi nawe iyo yitwararitse agakora uko shebuja cyangwa agakora uko umwubakisha mubwiye, byanze bikunze yarangije arahembesha agahembwa, n'umuhembi akamuhemba yishimye. Nk'uko twabonye ko Nowa nawe amaze gukora uko Imana yamubwiye, nk'uko twabisomye ngo Imana ibwira Nowa iti iherezo ry'abafite imibiri bose rije mu maso yanjye, kuko isi yuzuye urugomo ku bwabo, dore nzabarimburana n'isi. Kuko isi yuzuye urugomo ku bwabo, dore nzabarimburana n'isi. Ariko igiye kubwira Nowa ati ariko we hari icyo wakora nkakurengera. Ati nuko rero wibarize inkuge mu giti cyitwa goferi, ugabanyemo ibyumba, uyiho mu bushishi imbere n'inyuma. Aramubwira tuyibaze utya, mbega ye kwibaza uko atekereza, uko yishakiye, uyibaze utya uburebure bw'umurambararo bw'iyo nkuge we mikono 300, ubugari bwayo we mikono 50, uburebure bw'igihagararo we mikono 30. Ufite amatwi ngo yumve, iyo nawaza kubaza inkuge akabaza ikigabanye cya mikono yabwiwe, ntabwo yari gutabarwa. Yaza bati ndabaza 200, nubwo Imana yavuze 300, yabaza 30 mu cyimbo cya 50, akabaza 20 mu cyimbo cya 30, ntabwo yari kuba kiranutse. Ariko umurongo wa 22 mu Itangiriro igice cya 6 hatubwiye ngo Nowa agenza atyo iby'Imana yamutegetse byose aba ari byo akora. Haleluya! Ngo iby'Imana yamutegetse byose aba ari byo akora. Kwara mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 7, Itangiriro igice cya 7, nibwo Uwiteka yarebye ko Nowa yamwubashye agakora uko yamutegetse, aramubwira ngo twabisomye ngo Uwiteka abwira Nowa ati injirana mu nkuge nabo mu nzu yawe mwese, kuko ari wowe nabonye ukiranuka mu maso yanjye muri iki gihe. Ubu natwe Imana duhaye umurimo, iduha amabwiriza tugomba kugenderaho tuwukora. Abazawukora bakurikije amabwiriza nibo bazagwigurira ijambo. Injira mu munezero wa shobuja, kuko rero nabonye ukiranuka mu maso yanjye. Birumvikana abazakora umurimo rero bagendanye n'ijambo ry'Imana bagira amahirwe, kuko bazawihemberwa, bazawiherwa ingororano. Niringire kuneza amatwi, ndifuza ko munkurikira bwoko bw'Imana. Turi ku ijambo kwitondera umurimo. None sahari umuntu azitwara atayitondera umurimo, azakora iki? Azawukora ate? Twasanze kwitondera umurimo bisaba ko ijambo ry'Imana ukuri bwiwe ariko ugomba kurivuga, ukirinda kunyuranya n'ijambo ry'Imana. Niba uri n'umuhanuzi, hanura ukurikije uko ijambo ry'Imana rivuga, winyuranya nayo ushaka indamu ku bantu, bigaragara ngo gendana n'ijambo ry'Imana. Dusoma mu gitabo cya Yeremiya igice cya 23 umurongo wa 28, hakatubwira ngo umuhanuzi ufite icyo yarose nta kirotore, ngo n'ufite ijambo ryanjye
narivuga ibinyakuri ngo umurama uhuriye he n'ingano, umurama uhuriye he n'ingano. Ni Uwiteka abaza. Yeremiya igice cya 23 umurongo wa 28 ndize ko mwahurikiye ngo umuhanuzi ufite icyo yarose nta kirotore nivyo, n'ufite ijambo ry'Imana arivuga ibinyakuri. Umurama uhuriye he n'ingano. Yesu natugendere cyane. Uramenye rero utaza kunyana n'ijambo ry'Imana ugashaka indamu ku bantu ugahanuruka bwo by'Imana itavuze ushaka ko hari ubona indamu kuri bari uhanurira ngo waburi kunyanye n'ijambo ry'Imana. Vuga rero uko Imana ishaka nawe kandi ijambo ry'Imana. Nturivuge ukeneye gushimisha abantu, kunezeza abantu. Vuga ijambo ukeneye kunezeza Imana yari guhaye. Abari mu ruhande rw'Imana nabo bizabashimisha, ariko bishaka kwishimira ry'abantu. Ndavuga gutya kuko ari abantu bakunda, ni by'abantu bakunda ariko si by'Imana ikunda. Ahubwo ndavuga gutya kuko ari ko Imana ishaka. Nizere kuneza amatwi. Haleluya. Nuko no abigenza atyo, no wagenza atyo, iby'Imana mutegetse byose abari byakora. Nanjye Imana izanshoboze kuvuga iby'Imana yantegetse kuvuga, izanshoboze gukora iby'Imana yantegetse gukora, ntanyuranya nayo, ntongera, ntagabanya. Nawe niko mwifurije kandi ufite amatwi mba yumve. Uko niko kwitondera umurimo. Noneho rero hari ikindi ugomba kumenya. Hari mu rwandiko rwa 2 Paulo yandikiye Timoteyo, hari ijambo ugomba kwitaho cyane. Nanone muri uko kwitondera umurimo, mu rwandiko rwa 2 Paulo yandikiye Timoteyo igice cya 2 umurongo wa 24 kugeza 26 handitswe iri jambo ngo ariko umugaragu w'umwami wacu ntakwiriye kuba umunyamahane, akwiriye kubugira neza kuri bose, agakunda kwigisha, akihangana, agahanisha ubugwaneza abamugisha impaka. Ngo ahari niba bishoboka Imana ibahe kwihana ngo bamenye ukuri. 26 ngo basinduke bave mu mutego wa Satani wabafashe mpiri babone gukora ivyo Imana ishaka. Ntumvira ijambo ariko umugaragu w'umwami wacu ntakwiriye kuba umunyamahane. Ubwo nyine bigaragara ngo ayo magambo arimo kwitondera umurimo cyakora arimo no kurinda umurimo. Nubwo bigaragara ngo inyigo kurinda umurimo sindayigeraho, ariko mugandageraho. Ariko naho hano niba agomba kuba atari umunyamahane, aho nukurinda umurimo uretse ko no kwitondera umurimo nabyo ribyo. Nuko ngo agomba kuba atari umunyamahane, ngo arasabwa ko ari umuntu ugira neza kuri bose. Bisobanura asabwa ko atarobanura ku butoni, atareba igihagararo. Niba ari umudiyakoni atakira abashyitsi arebye igihagararo, atavuga ati mbese uriya namutaha igihe, uri utarize, uri utagira namba. Mumenye ko Imana tusenga, Imana dukorera ntabwo irobanura abantu ku butoni. Imana dukorera aboroheje n'abakomeye n'abayo. Nizere kuneza amatwi, ufite amatwi mbayumve. Nuko ngo ari ku mugaragu umwami wacu ntakwiriye kuba umunyamahane, ahubwo akwiriye kubugira neza kuri bose, agakunda kwigisha, akihangana, agahanisha ubugwaneza abamugisha impaka. Ngo ahari niba bishoboka Imana ibahe kwihana ngo bamenye ukuri. Iri jambo rero ngo agomba kuba akunda kwigisha. Kuba akunda kwigisha rero bisobanuye ngo agomba no gukunda kwiga, kuko niba atize nawe ntazigisha ibyo atize. Agomba kuba akunda no kwiga. Haje usanga abana abantu bihagararaho, umuntu agarati ubwo ndi pastori, ubwo ndi mwarimu, ubwo ndi uyu n'uyu, nta cyatuma njya guta igihe ngo ndi kumva kanaka avuga ijambo ry'Imana. Nyamara birashobora ko uyu munsi kanaka kwigisha nawe ukamwigisha, kuko ni ngombwa ngo niba ngomba gukunda kwigisha nkunde no kwiga, mbashe no kubona n'ibyo nigisha abandi. Nizere kuneza amatwi ngo arasabwa kuba akunda no kwiga. Yega agomba kuba akunda kwigisha niko ijambo ry'Imana rivuga, ariko agomba no kuba akunda kwiga kugira ngo abone ibyo yigisha abandi. Nk'ubu ngubu Imana yampaye ubutumwa muri 98 mu kwezi kwa 11 ku itariki 3 hari ku wa mbere, inyereka nk'umukozi w'Imana uhagaze imbere y'abakristo. Nuko mbona abakristo arabahagurukije ngo nibahimbaza Imana, barabyina icyuya kiraza nibyo, barajya mu kadiho. Nuko yemwe mu gihe bari kubyina nzakora mbona hagati muri bo harimo umuntu ufite umwanda mu kiganza. Ubwo nabonaga uwo muntu afite umwanda mu kiganza, ubwo ari kubyina n'umwanda uri mu kiganza. Nuko mukanya mbona hirya haturutse umuntu hanze, araza aramufata aramukura mu bandi, amujyana ahantu hari robine, amugejeje kuri robine. Nuko arafungura aramubwira ati tega ibiganza, ubwo arakaraba umwanda umushiraho. Nibwo yaje kumubwira ati ariko seretse ko mwibeshya, hari ikindi gikuraho umwanda uretse amazi. Ba Kristo mu ntega amatwi. Nuko iyo rwirambira ritumva rero mfite ikibazo ku bakozi banje batagishaka gusoma ijambo ry'Imana, ngo baramburira Bibiliya ngo bagasinzira.
ejo bahagarara imbere y'abandi bakabura icyo kubafashisha kubera ko ntacyo barimo, ntibigeze basoma ijambo ry'Imana ngo ribashe kubaturamo, nk'uko tusoma mu rwandiko Pawulo yandikiye Abakolosayi igice cya 3:16, aho yavuze ati ijambo rya Kristo ribe muri mwe rigwiriye, mbega rifite ubwenge, bigaragara ngo niriramuka riri muri twebwe nta ryo tuzafashisha abandi. Iryo jambo riri muri twe niryo tuzigisha abandi, niryo tuzakomeresha itorero, ariko ari uko riri muri twebwe. Ijambo rya Kristo ribe muri mwe rigwiye rifite imbaraga. Haleluya. Nuko rero ndabwirwa ngo abantu basigaye bafite ubuto gusoma Bibiliya, none ugasanga umuntu cyagiye ahubwo yiteguye kuganiriza abantu akareba atari ko se none umwanya wose urashira, ndabona icyo mvuga nge, ndababwira ngo iki ubu se nabona icyo mvuga amasaha abiri yose agashira, nagikura hehe? Ngo yajya kuba ati noneho niwe bari guhimbaza, wewe babyina, none ndaza kugira icyo mbabwira hasigaye nk'iminota nk'itanu 10 hanyuma tugataha. Nuko bakabyina, yabona hasigaye nk'iminota nk'itanu 10, yajya kubwira abakristo ati ati mureke dusoma ngaha ubundi twarigishijwe, so nicyo tutumvise ni ikihe? No kuri da nta utarize uzarimbuka n'akazi ke, naho ubundi reka dupfe gusoma ngano kwibukiranye. Ivyo rero akaryo birayita no gutera waraza. Nuko abantu gataha baricyo nta kintu kibakomeje, nta rufatiro bariho, kuko nta jambo ry'Imana rizima barumva. Yesu nadufashe cyane. Nyamara Pawulo yandikiye Tito igice cya 2:7-8 aramubwira ati wiyerekane muri byose nk'icyitegererezo cy'imirimo myiza, ati kandi mwigisha ryawe ugaragaza uko uboneye udapfa gutera waraza, ati n'ijambo ryawe ribe rizima ritariho umugayo, kugira ngo umuntu uri mu ruhande rw'ababisha amware atabona icyo yakuvuga. Haleluya. Mwumva iryo jambo ngo wiyerekane muri byose nk'icyitegererezo cy'imirimo myiza. Mu yindi mvugo niba ushaka kwitondera umurimo, wiyerekane muri byose nk'icyitegererezo cy'imirimo myiza. Abantu bakwigireho gukora neza nk'umuntu bakuriye, bakwigireho gukunda abagore babo, bakwigireho kubaha abagabo babo, bakwigireho kubaha abase na ba nyina, bakwigireho gutanga kimwe mu icumi n'amaturo, bakwigireho kuganduka mu itorero, bakwigireho kuzinduka mu itorero, mbega imirimo myiza yose bayikwigireho, kugira ubuntu, kwakira abashyitsi bakwigireho. Ngo wiyerekane muri byose nk'icyitegererezo cy'imirimo myiza. Haleluya. Ntabwo ari icyitegererezo cy'imirimo mibi, ni icyitegererezo cy'imirimo myiza. Nizere ko nteze amatwi uramye utazaba nk'abahanuzi b'i Yerusalemu Imana ivugaho muri Yeremiya igice cya 23 hereye ku murongo wa 14 na 15, aho Imana ivuga iti no ku bahanuzi b'i Yerusalemu nabonyeho ikibi gishishana, barasambana nuko bagasenga ibigirwamana n'ibindi. Ariko murongo wa 15 Uwiteka akavuga ati njye gituma ngiye kugaburira abahanuzi b'i Yerusalemu uburozi bwitwa apusinto, ngo kuko aribo baturutseho no kutubaha Imana bigakwira igihugu cyose. Kuko aribo baturutseho no kutubaha Imana, nibo baturutseho no kutubaha Imana bikwira igihugu cyose. Mbega byumvikana ngo abantu bagiye babikora babigana, batese wakigota kanaka usambana kandi ari uyu, ubwo se wasenga ukatanyira kanaka usambana kandi ameze gutya. Yesu nadufashe cyane. Ubwo se wakigota kanaka bavuga ngo ameze gutya kandi agakora ibi. Bene data, birasaba ko niba Imana yaduhamagariye umurimo, birasaba ko tuba icyitegererezo cy'imirimo myiza, abantu bakatwigiraho kubaha Imana, bakatwigiraho gukiranuka, babitwigiyeho. Ngo wiyerekane muri byose nk'icyitegererezo cy'imirimo myiza, kandi mwigisha ryawe ugaragaza uko uboneye udapfa gutera waraza, n'ijambo ryawe ribe rizima ritariho umugayo, kugira ngo umuntu uri mu ruhande rw'ababisha amware atabonye ikibi yakuvuga. Ufite amatwi yumva yumve. Nicyo rero Imana ishaka, kandi nubikora utyo uzaba uri kwitondera umurimo. Dusomye ijambo rero ryatubwiye ngo ari ku mugaragu w'umwami wacu ntakwiriye kuba umunyamahane, ngo ahubwo akwiriye kuba ugira neza kuri bose, agakunda kwigisha, akihangana, agahanisha ubugwaneza, bamugisha impaka. Ngo ahari niba bishoboka Imana ibahe kwihana, ngo bamenye ukuri, bave mu mutego wa Satani, basinduke, bave mu mutego wa Satani wabafashe mbiri, babone gukora ibyo Imana ishaka. Haleluya. Iri jambo rero ngo umugaragu w'umwami wacu ntakwiriye kuba umunyamahane, ahubwo akwiriye kuba ugira neza kuri bose, agakunda kwigisha. Ndagira ngo nkurikire neza aho hantu naho ndashaka kuhagaruka, ngo agakunda kwigisha. Nabwo niba
umuntu agomba gukunda kwigisha, agomba no gukunda kwiga. Nongere nkwibutse ko Imana yambwiye ujyaje bwabuhanuzi nyine wa muntu yamaze gukaraba nuko ijwi ry'Imana mubwiye iti none uretse ko mwibeshya hari ikindi gikuraho umwanda uretse amazi. Amazi avugwa n'uyo ni amazi asanzwe, ntabwo ari amazi ya robine isanzwe, ni amazi yitwa ijambo ry'Imana. Kuko Yesu yabwiye abigishwa be Yohana 15:3 aravuga ati kuko none mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye. Umva iryo jambo, mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye. Ntabwo abantu bezwa n'idini, ntabwo abantu bezwa n'icyumweru n'isabato, ntabwo abantu bezwa no kubana ndakuramutsa Mariya, ntabwo bezwa na Yesu ashimwe. Abantu bezwa n'ijambo ry'Imana, ngo kuko none mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye. Haleluya. Abantu bezwa no guhanura yewe mwene data, udahagara ku mpano ufite. Abantu bezwa n'ijambo ry'Imana. Birasaba ko rero ugerageza gushaka ijambo ry'Imana rikagwira muri wowe, bityo rikagufasha no gutunganya itorero, umurimo uhamagara ukagenda neza. Numurikira kandi uraza gutera intambwe mu byo gumuka. Yengo kuko none mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye. Ntabwo bamaze kwezwa no kubyina, ntibamaze kwezwa no gukoma amashyi, ntibamaze kwezwa nuko wenda bavugije induru mu rusengero. Bamaze kwezwa n'ijambo Yesu yababwiye. Igaragara nta kindi kizeza imitima yacu uretse ijambo twabwiwe. Nizere ko nteze amatwi n'umukoro niba uri muri abo ngabo bajya gusoma bira bagasinzira, ugasanga nta jambo ugira mu mutima. Inginga Imana, yibwira uti Imana nanjye ndashaka ko wamfasha imbaraga zo gusoma ibyanditswe nkazigira, nanjye nkagwiza ijambo muri jye kugira ngo abo nyobora no babashe kuzagira ejo hazaza heza. Ndibuka nagiye mwerekwa hari kuri 14 z'ukwezi kwa 10 2003 muri acyari kuwa kabiri, nibwo nagiye muri yerekwa. Nuko Imana irambwira iti ngiye kuguha ubutumwa uzampera abakozi nahamagaye kugira ngo bashe gukora umurimo wanjye uko bikwiriye. Muri iryo yerekwa nza kubona inka nyirazo azishyira mu murima, ariko yifuza ko ziwufumbira, azishakira ubwatsi bwinshi. Inka rero zirituma amase menshi araboneka. Maze muri iryo yerekwa ijwi ry'Imana yampamagara rirambwira riti impamvu izi nka zifumbiye umurima nuko nyirazo yazihaye ubwatsi bwinshi buhagije. Ngo bityo rero uzambwira abakozi ngo iyo umuntu ashaka ko abayoboye batanga umusaruro, ngo abagomba kubaha ijambo ry'Imana rihagije rikabakuza, bityo bikabatera gukora. Ndavuga ngo harabusanga bari kwivovota, umwe ati ngiye abakristo nyobora nta bushake bagira ku murimo, undi ati ngiye umudugudu wanjye wasubiye inyuma, niyo mvuze gutanga icya 10 niba nyumva. Nuko uzababwire ngo birashoboka ko biterwa nuko nta bwatsi babonye, ngo ariko niba ushaka ko abo uyoboye bagira umusaruro bashakira ubwatsi, niba babona ijambo rizima ribakuza bazakora n'ibyo utababwiye. Ufite amatwi yumva yumve. Icyakora muri uko kubaha ijambo nabwo ukibukira ijambo ryo mu Bakolosayi igice cya 4 umurongo wa 6, aho Pawulo yandikiye Abakolosayi ngo ijambo ryanyu rifatanye iteka n'ubuntu bw'Imana risize umunyu kugira ngo mubone uko musubiza umuntu wese. Iri jambo ngo ijambo ryanyu rifatanye iteka n'ubuntu bw'Imana. Ijambo ryanyu rifatanye iteka n'ubuntu bw'Imana risize umunyu. Haleluya. Risize umunyu kugira ngo mubone uko musubiza umuntu wese. Nanone birashoboka ko ubwatsi wajya kubutanga ugasanga wabusize urusenda, aho kubusiga umunyu ukabusiga urusenda. None wenda ubutumwa utanga ukabutanga utukabuyobora, ukabutanga bakabukira, ubabwira nabo batunganya. Icyo gihe bisobanuye ngo ubwo bwatsi wabusize urusenda. Ariko birasaba ko ijambo dutanga ngo riba risizwe umunyu. Bisobanuye ngo tugomba kuvuga dufite n'ubugwaneza, tutajya kwihendura kubo tuyoboye, tutabakangisha, tutazana iterabwoba muri bo, ahubwo twibuka ko ari abantu nkatwe, kuko bigaragara ngo yaba ngiye yaba wowe turi abantu, ubwo nabo tuyobora n'abantu. Nuko icyo kirakwiriye ko tucyubahiriza. Nkibuka nuko biri kose abamagaze imbere n'abantu, nanjye uhagaze imbere yawe ndi umuntu. Bityo rero ngo nkababwira ijambo ariko narisize umunyu. Ijambo haleluya rigendanye n'ubugwaneza n'inkoranyyo. Rero mu by'ukuri Imana bizayinezeza kandi Uwiteka azabona umusaruro. Dusoma ijambo ry'Imana tukabona bari naba kugira ngo agere mu Antiyokiya abantu bahindukiye ku bwinshi,
bihane bakira agakiza. Dusanga mu byakozwe n'intumwa igice cya 11 umurongo wa 24 haratubwira ngo kuko Barinaba yari umunyangeso nziza wuzuye umwuka wera no kwizera, abantu benshi bongererwa umwami Yesu. Kuko Barinaba yari umunyangeso nziza, mbere na mbere yo kuvuga ijambo yari umunyangeso nziza, mbere yo kuzura umwuka wera yari umunyangeso nziza, mbere yo kugira kwizera yari umunyangeso nziza wuzuye umwuka wera no kwizera. Haleluya! Ngo abantu benshi bongererwa umwami Yesu. Mbega itorero ryunguka bakizwa kubera ko Barinaba yabashije ijambo ry'Imana, mbere na mbere ari umunyangeso nziza yuzuye umwuka wera. Bijyanye n'iri jambo ngo ijambo ryanyu ifatanye iteka n'ubuntu bw'Imana, yuzuye umwuka wera no kwizera, abantu benshi bongererwa umwami Yesu. Dore nicyo gikenewe rero imbere yabo tuyobora ingeso nziza. Twanabisomye muri bya bindi bihariya muri Petero, mu byo tugomba kwitwaza ingeso nziza zirimo, twazibonye. Ingeso nziza, imvugo yawe ntibemo ndakwiyamye, ntibemo wintunaraho, imvugo yawe mbega ikabamo ingeso nziza, gusuzanya neza mu byo uvuga, ukubaka abakumva, nk'uko dusoma hariya mu Migani igice cya 15 umurongo wa 28 hatubwira ngo umutima w'umukiranutsi utekereza icyari busubize, ngo ariko akanwa k'umunyabyaha gasesagura ibigambo. Umutima w'umukiranutsi utekereza icyari busubize. Imana idushoboze yadusubiza twabanje gutekereza, ngo tutaza kwibuka ubutumwa dutanga twabusize urusenda mu kimo cyo kubusiga umunyu. Nitujya tubanza gutekereza ijambo tuzarisiga umunyu, hanyuma umukumbu ryakire neza, abo tuyoboye baryakire bishimye, bityo batere gukora n'imirimo myiza ikenewe bitewe n'uko tuzatwitwaye imbere yawe. Uwiteka dufashe cyane, nuko nizera ko neza amatwi. Hanyuma rero nsubiye hahandi mu rwandiko nyine rwa kabiri Paulo n'icyo Timoteyo cya gice cya 2 umurongo wa 24 ngo ariko umugaragu w'umwami wacu ntakwiriye kuba umunyamahane, ahubwo akwiriye kuba ugira neza kuri bose, agakunda kwigisha. Aho ngo agakunda kwigisha ndacyahavuga. Mbega wibuke ko nta kindi kizeza itorero uretse ijambo ry'Imana. Niba agomba gukunda kwigisha azakunda no kwiga. Nongere nsubire kuri ijambo, hari igihe uzibwira ngo warangije kwigishwa ngo ntacyo utazi. Reka da, Imana niyo imenya byose, twebwe turi abantu, ahubwo bigaragara ngo hari byinshi dukeneye kumenya. Pawulo yandikiye Abakorinto ati ngo umuntu niyibwira ko hari icyazi ngo azaba nta n'icyaramenya gukurikije ibyo agomba kumenya. Urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto igice ni cya 8 umurongo wa 2. Bityo rero Imana idufashe cyane, idushoboze kumenya ko twebwe turi abantu, tumenya agace, ubwo hari byinshi tutazi kandi dushobora kumenyeshwa n'abandi Imana yabimenyesheje gutyo. Haleluya! Niyo mpamvu dusoma mu rwandiko rwa mbere rwanditswe na Petero igice cya 4 umurongo wa 10 akatubwira ngo kandi nk'uko umuntu yahawe impano aba ariko muzigaburirana, nk'uko bikwiriye ibisonga byiza by'ubuntu bw'Imana bw'uburyo bwinshi. Kandi nk'uko umuntu yahawe impano aba ariko muzigaburirana. Ubwo bisobanuye ngo hari ubwo impano yangira kugaburira none, ejo yawe nanjye ikangaburira, ejo yakana kikakugaburira, ejo yawe nawe ikamugaburira gutyo. Ngo nk'uko umuntu yahawe impano aba ariko muzigaburirana. Haleluya! Bigaragara ngo mushobora kuba muri abaririmbyi, korari y'uyu munsi wa none ishobora kukugaburira, ejo ndikakugaburira. Ntuzavuge ngo ubwo wenda uririmba muri korari runaka, wenda uyu munsi ukaba utarabona akanya ko kuririmba, ariko hakaba hari indi korari yaza kuba ifite akanya, uti sindajya mu iteraniro kubera ko tutararirimba. Aho uzaba uriganijwe cyane mushiki wanjye mwene data. Ujye umenya uti uyu munsi wa none turagaburirwa na korari iyi niyi, ejo natwe yacu izagabura. Niko Imana ishaka. Utumva rwose ko wihagije, utumva ko muri make utavuze abandi batavuga, oya ntibishoboka. Nongere nkwibutse ngo impano yanjye arigira kugaburira none, ejo yabikangaburira. Iri jambo raryumvise neza, kandi nk'uko umuntu yahawe impano ngo aba ariko muzigaburirana, nk'uko bikwiriye ibisonga byiza by'ubuntu bw'Imana bw'uburyo bwinshi. Uwiteka dufashe cyane rero, ubwo kwari ukwitondera umurimo gusa. Turabwiye ngo uriya muntu ngo agomba kuba akunda kwigisha ngo akihangana. Ubwo no kwihangana nako ndagira ngo nako muvugeho, ko twasanze ko burya mu byo tugomba kwitwaza twasanze no kwihangana kurimo. Kwihangana yo gutabayeho n'ubundi no kwitondera umurimo ntiwabishobora.
no kuwurinda ntibyo wabishobora. Gusa ngo umugaragu w'umwami wacu ntakwiriye kuba umunyamahane, akwiriye kuba ugira neza kuri bose, agakunda kwigisha, akihangana, agahanisha ubugwaneza bamugisha impaka, agahanisha ubugwaneza, ibyo nibyo bita gusiga umunyu ijambo, agahanisha ubugwaneza bamugisha impaka. Ngo hari niba bishoboka Imana ibahe kwihana ngo bamenye ukuri, basinduke bave mu mutego wa Satani wabafashe mpiri, babone gukora ibyo Imana ishaka. Ijambo kwitondera umurimo rero ndashaka kuba ndisubitse gatoya. Kwitondera umurimo bisobanura gukora uko wategetswe, utanyuranya n'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana riko rivuga uko riri, utaza n'inyongera, utavuga uti ndagabanya. Vuga uko ijambo ry'Imana riri, rivuga uko waritumwe. Naho nutagenza utyo uzaruhira ubusa, umurimo uzakwicisha aho kuguhesha ingororano. Reka tujye ku ijambo ryitwa kurinda umurimo rero. No kwihangana turakugaruka kuko no kwihangana kuzadushoboza kurinda umurimo. None umurimo tuzawurinda dute rero? Twasomye ijambo ry'intego ryatubwiye ngo nicyo gituma bakwiriye kwitondera umurimo nabarindishije. Aho ni harimo kurinda nyine, kuko niba bakurindishije ngo bisobanura na urinda nyine. Nicyo gituma bakwiriye kwitondera umurimo nabarindishije, kugira ngo utabazanira icyaha ukabicisha kuko bawononye. Tuzawurinda dute rero uyu murimo? Ndajya ngo mumurikire ubwoko bw'Imana. Tuzawurinda dute? Kuko wakwatese umurimo umuntu yawurinda ate? Kugira ngo usobanukirwe uburyo uzawurinda, ugomba no kumenya n'icyo uzawurinda. Kuko burya umuntu akinga inzu ye agira ngo abajura batajyamo, ubwo bisobanura ngo inzu bari kuyirinda abajura. Umuntu akemera gutanga amafaranga kugira ngo umuntu ajye kurinda imyaka ye, ibirayi, ibigori, ajya kubirarira. Nta kindi abagira ngo batabyiba, abashaka kugira ngo imyaka itaza kwibwa abajura batayitwara. N'umurimo rero nawo ugomba kumenya ese ndawurinda iki, ngo menye n'uburyo ndaza kuwurinda. Uyu murimo najya turebe icyo tuzawurinda. None buri wese asaba Imana ati Mana nani ndasaba imbaraga zo kurinda uyu murimo. Dusome ijambo ry'Imana, urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya 6 umurongo wa 3. Pawulo yandikiye Abakorinto ijambo ati ntitugire igisitaza dushyira mu nzira y'umuntu wese, kugira ngo umurimo wacu utagira umugayo. Ntitugire igisitaza. Iri jambo nous ne donnons aucun sujet de scandale, en quoi que ce soit, en fait que le mystère ne soit pas un objet de blâme. Iri jambo ngo ntitugire igisitaza dushyira mu nzira y'umuntu wese, ngo kugira ngo umurimo utabasha kubona impamvu yo kugawa. Niko mu Gifaransa bisobanuye. Nous ne donnons aucun sujet de scandale, en quoi que ce soit, ou nous ne donnons aucun sujet de scandale à toute personne, en fait que notre œuvre ne soit pas un objet de blâme. Il sera devant l'Éternel notre Dieu. Ngo kubera ivyo rero nituramuka twakoze dutyo ntitugire igisitaza dushyira imbere y'abantu bose, bizatuma umurimo w'Imana utagawa, kandi imbere y'Imana tuzagaragara neza. Iri jambo ngo ntitugire igisitaza dushyira mu nzira y'umuntu wese, kugira ngo umurimo wacu utagira umugayo. Bisobanuye ngo iki rero? Bisobanuye ngo icyo tuzarinda umurimo tuzawurinda umugayo. Ntugire ngo hari ikindi tuzarinda umurimo, tuzawurinda umugayo. Tuzirinda gushyira igisitaza imbere y'abantu kugira ngo umurimo wacu utagawa. Bigaragara ngo nta kindi umurimo urindwa, umurimo ntiwawiba, ahubwo umurimo tuwurinda umugayo. Ndizera ko mwanteze amatwi. Nibwo rero umuntu ajya yigengesera, bakabashobora no kumutuka byumva, bakavuga ati nibatuke nibaruha bararekeraho. Ejo batavuga ngo nari wa mukozi w'Imana ari gutukana. Icyo gihe buryo umuntu aba ari kurinda umurimo. Nibwo umuntu yigengesera ngo batabona ari kugendana n'umugore utaruwe, nuko bakabateye ko baho n'abasambana, ibyo bikumvikana nabi bikagayisha umurimo. Nibwo umuntu yigengesera, ejo batabona ahagaranye n'umukobwa ijoro ryaguye, batari ko se ibi ni ibiki. Nibwo umuntu uhagaze atyo bari kurinda umurimo. Nizere ko umuntu heza amatwi, ngo ntitugire igisitaza dushyira mu nzira y'umuntu wese. Ijambo umuntu wese ni iki? Umuntu wese bisobanuye ngo n'umugore wanjye ni umuntu, n'umugabo wawe ni umuntu, na so na nyoko ni abantu, na pasiteri ukuyobora ni umuntu. Umurikiye neza cyane imbere y'umuntu wese. Haleluya. N'umuturanyi nawe ni umuntu. Ntitugire igisitaza dushyira mu nzira y'umuntu wese, kugira ngo umurimo wacu utagira umugayo. Ijambo igisitaza rishaka kukivuga neza. Bene data, hari igihe naje kujya mu Yerikwa, hari ku itariki 17 z'ukwezi kwa 10 muri 97. Icyo gihe 17 z'ukwezi kwa 10 97 nibwo nagiye mu Yerikwa, ariko wa gatanu aya munkurikiye neza
muri iryo yerekwa rero nza kubona umukobwa n'umuhungu bahagaranye ku muhanda bari gukutana agapfunsi bagaseka, nuko maze bari bicaye ku muhanda noneho mbona mwakutunda agapfunsi bagaseka. Muri iryo yerekwa mbona imodoka iraje, bari bayirimo baritegereza bati ibi nabyo nta kigenda, ati ibi ni umwanda. Barahita haza indi nabo barabareba bati murabona ibimeze gute, ati ibi nabyo nta kigenda, ati ibi ni umwanda. Muri iryo yerekwa ijwi ry'Imana rirampamagara ryambwira riti bari ureba uriya muhungu n'uriya mukobwa ni abaririmbyi, ngo ariko nta kandi kamaro kabo nze uretse kuntukisha. Ufite amatwi ngo yumve, bari ubona ni abaririmbyi, uriya muhungu n'uriya mukobwa n'abaririmbyi bari gukutana agapfunsi kuriya n'abaririmbyi, ariko nta wundi mumaro wundi mbaziho uretse kuntukisha. Mbese bantu munteze amatwi, gutukisha Imana murumva ari umumaro? Nimubitekerezeho bahungu namwe bakobwa, mujye mwibuka muti twarahamagawe. Iyaduhamagariye umurimo irashaka ko tuwurinda, irashaka ko tuwurinda umugayo, kuko abantu nibaduhitaho, nibaguhita bagasanga uri gukina n'umusore ku muhanda kandi ejo muzahagara muririmba, bazakwibazaho aho kumva ibyo uvuga, bazareba kwa kundi bakubonye. Gerageza kurinda umurimo, ufite amatwi ngo yumve. Yesu nadufashe cyane, bikajyana n'ubutumwa nahawe ku itariki 29 z'ukwa munani 1999. Cyo gihe akaba hari ku cyumweru nibwo nagiye mwiyerekwa, maze muri iryo yerekwa ijwi ry'Imana yampamagara rirambwira riti uzambariza abakozi ngo abadiyakoni n'abaririmbyi uretse ko n'abandi bose bibareba, n'abapastori biratureba, n'ababwiriza butumwa n'abandi bose uzabambarize ngo mbese ngo ari igitwikiriwe n'igitwikirizo ngo hagaragara iki. Nuko ijwi rimbwira icyo ngo uzabambarize ari igitwikiriwe n'igitwikirizo hagaragara iki. Nanjye muri iryo yerekwa numvise ko hagaragara igitwikirizo, nuko iryo jwi rambwira rero koko hagaragara igitwikirizo. Uzambwira abakozi ngo hari abaririmbyi bafite amajwi meza, bazi kuririmba neza, bafite tenoro nziza, soprano nziza, baze nziza, aritum nziza, ugasanga amajwi yabo ngo atwikiriwe n'agasuzuguro. Bari n'abandi usanga ngo amajwi yabatwikiriwe n'agakungu, ngo abadiyakoni kazi bidakuyeho n'abapastori n'ababwiriza butumwa no babahemu ko byaba igitwikirizo. Nuko ijwi ry'Imana rirambwira ngo uzambwira abakozi ngo umuntu ushaka ko umurimo we watanga umusaruro ngo akazawuhemberwa, ngo uzababwire ngo abanza kureho igitwikirizo. Ufite amatwi ngo yumve. Mbe mushiki wanyu nteze amatwi, igitwikirizo cyumvise cyitwa gasuzuguro, cyitwa gakungu. Abantu bati yaririmbaga nuko asuzugura, yewe yari afite ijwi ryiza ariko yagusuzuguye ntukamwifuze. Icyo ni igitwikirizo kigomba kuva ku murimo w'Imana. Yewe ni ukuri uriya mudiyakoni, yewe mu gikoni bigenda neza, agerageza gukora ikibazo rwose buri yagira amahane hariya, muri abindi babikiye hano ntiwamenya ko ari umukozi w'Imana, buri umugurije ntiyakwishyura. Yewe narumiwe, iriya mirimo akora nge nibaza ese buriya izamumarira iki? Yewe mwene data, uyu murimo urasabwa kuwitondera kandi ukanawurinda, kuko utawurinze ntabwo uzawihemberwa. Yesu nadufashe cyane. Batura pastor reba buriya rwose avugiye ijambo hano, wagira ngo ntabwo ari umuntu, ariko ikibazo ntiwamuguriza ngo azakwishyure. Umwati dore njyewe namuha amafaranga yanjye, imyaka irahise rwose igera no kuri 10 ataranyishyura. Rwose bigaragara ngo uyu muntu umurimo w'Imana awutesha agaciro. Korale irimo kwambura irahaguruka ikaririmba n'ivyo abantu bakayumva bati yewe barase bari kuririmba ibiki, yaba ari amafaranga yanjye bari kunyishyura, barase bari kuririmba ngo iki. Je niyo bahagurukira numva nakwisohokera. Bene data, bantu mutukisha umurimo w'Imana, mugatukisha n'Imana bo hamagariye, mwibuke ko bitanezeza Imana. Mwibukira ijambo ngo nicyo gituma bakwiriye kwitondera umurimo n'abarindishije kugira ngo utabazanira icyaha ukabicisha kuko bawononye. Imana ibaye kumva ko mbabwiye kandi kwitondera umurimo rero naho turajya tuhagaruke no kurinda umurimo birumvikana, ariko ubu turi kujambo gitwa kurinda umurimo cyane. Niho turi twabwiwe ngo umugaragu umwami wacu ntakore ku munyamahane, ko bakwiriye kuba ugira neza kuri bose, akakunda kwigisha, akihangana. Mwene data nyumva neza, iyo umuntu arinda umurimo yakwemera icyo ari kujya akakishyura, akabati uko biri kose nubwo naburara, ariko umurimo w'Imana ntugabe ku bwanjye, nubwo narariraho kabiri ariko iki kibazo nkagikemura. Uyu muntu abari kurinda umurimo, nizere ko munteze amatwi, ufite amatwi ngo yumve, uzi kurinda umurimo. Soma ijambo ry'Imana. Pawulo yandikiye Abakorinto mu rwandiko rwa mbere yabandikiye, nawe yerekana uburyo yarindaga umurimo. Urwandiko rwa mbere yandikiye Abakorinto igice cya 9
murongo wa 26 na 27 aho yanditse iri jambo ati nuko nanjye ndiruka ariko sinkutaza hwajya, ati nkubitana ibipfunsi ariko sinkuhusha. Ageze kwa 27 ati ahubwo mbabaza umubiri wanjye nukoze uburetwa ngo ahari ubwo maze kubwiriza abandi nanjye ubwanjye ntaboneka nk'utemewe. Umvira ijambo ngo nuko nanjye ndiruka ariko sinkutaza hwajya, nkubitana ibipfunsi ariko sinkuhusha. Ati ahubwo mbabaza umubiri wanjye nukoze uburetwa kugira ngo ahari ubwo maze kubwiriza abandi nanjye ubwanjye ntaboneka nk'utemewe. Urumva icyo bita kurinda umurimo. Ubwo maze kubwiriza abandi, ubwo maze kubwira abandi ko bagomba kwihangana, nanjye ntacika intege imbere yabo. Ubwo maze kubigisha ko kwambura ari icyaha, nanjye batumva ko ndi umwambuzi. Ubwo maze kwigisha abandi ko gutukana ari bibi, nanjye batumva ndi gutukana. Ubwo maze kwigisha abandi ko kubeshya ari bibi, nanjye batanyumva ko kubeshya. Ufite amatwi yumva yumve. Birasaba ko rero nawe mu gihe umaze kubwiriza abandi ubabwira ko agakunga ari icyaha, wirinde ko akumva mu gakungu. Tumaze kwigisha abandi ko bagomba kubaha basene ba nyina, nawe be kumva ko umunyagasuzuguro. Umaze kubwira abandi ko bakunda abagore babo, nawe bagomba ko ukunda umugore wawe. Bavuye ati cyakora ibyo avuga nibyo, urebye ko akunda umugore we, yewe biriya nibyo rwose. Ni uko umaze bati mugandukira abagabo banyu, nawe barebe kugandukira umugabo wawe, bituma ibyo uvuga ubikitegerereza muri byo. Icyo ni Imana ishaka. Ndizera ko munteze amatwi ngo nuko nanjye ndiruka ariko sinkutaza hwajya. Iryo jambo ndiruka ariko sinkutaza hwajya naryo ni ijambo tugomba kwitaho, nanjye ngomba kwitaho, nagomba kwitaho. Ndiruka ariko sinkutaza hwajya bishatse kuvuga iki? Burya rero iyo umuntu aza hwajya ntabwo ayoboza, uyoboza n'utaza hwajya, ariko uza hwajya ntabwo ayoboza. Ndizera ko nteze amatwi ntabwo waba uri kujya Kigali uhazi ngo uri kubaza utese ndaca hehe kandi aho ujya uhazi. Ufite amatwi mba yumve. Ndatanga urugero, niba wenda birumvikana uri kujya Igitarama, wenda ugeze Irwengera kandi ubone Igitarama uri kwerekera abantu muhuri Irwengera batesuganye hehe, uti ndi kujya Igitarama, bati rekada inzira itaye kare ujye Igitarama nyura Gisenyi. Ubwo icyo gisuramutse uzahujya wabemerera, uzahujya guriti rwose mu ndeke aho njya ndahazi, ariko utazahujya wasubira Gisenyi gusa ukigeze Igitarama. Ufite amatwi mba yumva wajya muri Kongo icyo gihe. Bigaragara ngo umuntu uzahwajya ntabwo ayoboza. Ndashaka kubabwira ngo niba ntabwo icyacumi nzi impamvu gitanga, ntawe uzanca intege ngo mwemerere. Niba nakira abashinzi impamvu mbakira, ntawe uzambwira mbese ko kiruha gutyo. Nzambwa ni impamvu nduha gutya nzahonja. Haleluya. Impamvu ntabwo icyacumi nuko nzahonja. Ufite amatwi mba yumve. Bigaragara ngo niba naretse gusambana, nzi ububi bwo gusambana, ntawe uzaza avuga ngo ari kumugura. Atari ibyo mwiha rwose, ibyo se mubikura hehe? Kwiruka uzahujya. Atari bati nabonye abandi bari kwiruka. Atari bati yewe nuko mu itorero ryacu bazira umuntu hamwe ku nzoga naho ubundi nayikundaga. Ubwo ntabwo ari wakizwa. Iruka uzahujya. Nuko rwose hagize umunyakona yinywe bampagarika, naho ubundi nanjye mbanyinywa. N'ubundi mu mutima urayinywa. Yewe nuko nzi ko itorero ryacu umuntu asambanye bamumenye bamukura mu murimo, naho ubundi rwose numva mbikushaka. Yewe ntaho uramenye nturakamenya iyo ujya. Birasaba ko wiruka uzahujya. Imirimo ukora ukayikora uzahujya mwene data. Mu rwandiko rwa mbere rwanditswe na Petero igice cya 3:15 niho handitswe iri jambo ngo haranditswe ngo ahubwo mwubahe Kristo mu mitima yanyu ko ari we mwami, ngo kandi mwe mwiteguye iteka gusubiza umuntu wese ubabajije impamvu z'ibyiringiro mufite. Haleluya. Mwe mwiteguye iteka. Wireka gusambana witwa rero niko itorero ryacu niko rimeze. Oya, reka gusambana uzi ko ari icyaha. Witanga icyacu n'ubuntu kugira ngo atagira uko bakugenza, batakuvugaho. Gitanga uzi impamvu gitanze. Wikwakira abashaka gushimwa n'abantu, ejo batagushimye intege zacika. Ahubwo bikore wumva ko hari ingururano n'utagwisari. Bikore wumva ko haleluya uzabihererwa igihembo. Vuga ubutumwa atari gushaka kwemeza abantu nk'uko bamwe bavuga. Vuga ubutumwa ukeneye guhesha Imana icyubahiro. Mbega ubikore uvuga uti ndabizi ko umurimo nimukora neza hari ingururano. Wibikora gushaka kugira ngo bakurebe. Oya, bikora uzahujya. Ati nuko nanjye ndiruka ariko sinkutaza hwajya. Imana igufashe kumva ko mubwiye rero. Hanyuma rero ndi ku ijambo kurinda umurimo. Byumvikana ngo ni ijambo rikomeye cyane kurinda umurimo. Tumaze kubwirwa ngo igitwikirizo kitaravaho bigaragara ngo nta ngororano. Nuko nuramuka udakoye igitwikirizo, niba ari cyo kwambura
niba ari cyagakungu niba ari cyagasuzuguro umenye ngo ibyo ngibyo bizatuma umuntu ukora nibyo nako kubutawurinze ntabwo uzaguheresha ingororano ahubwo uzakwicisha. Ufite amatwi yumva Imana igufashe cyane rero uyirimbane gukorera Imana uri inyangamugayo witeka abafashe cyane kunyumva. Hanyuma ndashaka kuvuga ku ijambo ryitwa kwihangana. Kwihangana gufitanye isano na cya giti cyitwa goferu. Bamaze kubwirwa ngo goferu ni igiti Nowa yabajemo inkuge imyaka 120 irashira inkuge itarabora kubera ko nyine yari bajwe mu giti Imana yategetse. None turabwe ngo umukozi w'Imana agomba no kuba yihangana. Ijambo kwihangana ndagira ngo ndivugeho cyane kwihangana. Abakozi b'Imana kubera ko tihangana imihamagaro yarakamye. Abenshi amakorali bayavuyemo kubera kutihangana. Abenshi ntibagisenga Imana. Abenshi bahinduye amadini kubera ko babuze kwihangana. Abandi bafashe imyanzuro ngo yo kwicarira mu ngo zabo ngo ntibasengana n'ababavuze gutya, ntibasengana n'abababeshye, ntibaririmbana n'abavuze gutya kubera ko babuze kwihangana. Ariko mu nshingano dufite harimo no kwihangana. Imana iduhe kumva neza. Mfite ubutwi Imana yampaye rero. Imana ibumpa ku itariki 21 z'ukwezi kwa gatatu 2003 tugiye hari kwa gatanu nibwo nagiye mwiyerekwa mumurikire neza cyane. Njya mwiyerekwa nzakora umukozi w'Imana mbona marayika muhaye isuka. Marayika abwira umuntu ati ngwino cyangwa umpingira. Aramujyana amwereka umurima arambwira ati ndashaka kumpingira ahangaha. Amaze kumwereka ahinga aratangira arahinga mbona afite ishyaka ryinshi cyane arahiringa nibyo. Ageze hagati ngiye ko nabona akubise isuka mbona havumbutse inzoka. None havumbutse inzoka nuko mbona afashe yasuka n'umujinya mwinshi mbona arayifashe ngo askiwe ajugunya hasi. Amaze kuyita hasi bisobanura ngo yarabuze kwihangana kuko ntabwo waba ufite kwihangana ngo isuku yite. Ufite amatwi yumve. Amaze gutira asuka rero ijwi ry'Imana numva yamuhamagaye. Mbega wari umuhaye isuka aramuhamagara n'agahinda kenshi cyane. Aramubaza ati nta soni kujugunya isuka hasi ngo nuko ubonye inzoka mu murima. Aramubaza ati ariko se none isuka kuyitaye hari icyo biratwara inzoka? Icyo ni ikibazo. Mwebwe se abanteze amatwi murumva kujugunya isuka hasi icyo byatwara inzoka? Nyamara isuka wayifata ukayicisha inzoka, ariko so yitaye byatwara iki inzoka? Birashaka kuvuga iki? Mbese guta umurimo hari icyo byatwara Satani? Mbese kuva muri korali Satani yahomba? Ese kureka umurimo wakoraga Satani yahomba cyangwa yakunguka? Maze amaze kumubwira cyo arambwira ati kandi ukoze ikindi cyaha ututse umurimo ngo ni mubi ngo kuri mu inzoka. Ati umurimo si wo mubi atabwo ikibi ni inzoka. Ufite amatwi yumve. Nanjye arampamagara arambwira ati mbwira abakozi babe maso babenshi imihamagaro yabigiye gukama ngo bitwaje ibyaha by'abandi. Sinasengana na kanaka ntitwabana muri nyobozi yarakoze atya, ntitwabana muri korali yarakoze atya, ntabwo twabana mu gipasiteri yagenjeje atya, byatwa nk'iyicarira ngo abenshi imihamagaro yagiye gukama ngo bitwaje ibyaha by'abandi. Ndabwirwa ngo hari n'abasigaye bati yewe ngo buno ADPR yabaye nkandi matorero yabaye nkandi madini ngo washaka yarivamo washaka yakwicarira ngo uzababwire ngo ADPR ni itorero ngo abo ngo ikibi ni inzoka. Mu yindi mvugo n'indi dini naryo rya bitorero ngo ikibi ni inzoka irimo. Ufite amatwi yumve. Iryo jwi ryambye ati kandi uzababwire ngo kujugunya isuka hasi ni inyungu y'inzoka ngo ariko ni igihombo cy'Imana. Uzabwire ngo kujugunya isuka hasi ni inyungu y'inzoka ariko ni igihombo cy'Imana. Ufite amatwi yumve. Iryo jwi ryambye ati kandi uzabambwire ngo inzoka yabonye ko iyo igaragaye mu murima uwari ufite isuka yita, none ngo yafashe umwanzuro wo kujya yigaragaza cyane kugira ngo abata amasuka babe benshi. Muneza amatwi bantu muri kunyumva neza. Inzoka yarebye iti ngaragaye mu murima abantu amasuka barayata barabaririmbye bakabishingukamo. Iyo ngaragaye muri korali imihamagaro yakama. Iyo ngaragaye mu itorero abayobozi baratandukana. Iyo ngaragaye mu bakozi bamwe imihamagaro yakama. None ngiye kuyangaragara cyane kugira ngo abata amasuka babe benshi. Bisobanuye ngo kujugunya isuka hasi koko ni inyungu y'inzoka ariko ni igihombo cy'Imana. Kujugunya isuka hasi bihimbaraga inzoka ariko bigahombya Imana. Nizere kumyumvise. None se duhitemo guhombya Imana twungura inzoka? Sinzi uko byumva unteze amatwi cyangwa gusukanyumva. Yesu nadufashe cyane. Ndambabwire bantu muneze amatwi umurima dukoramo ntabwo ari uw'inzoka
umurimo dukoramo n'uw'Imana. Amasuka twagomba kuyakomeza, inzoka yabona twakomeje amasuka ikava mu murima, kubera ko umurimo si uwayo, umurimo n'uw'Imana. Icyama gusa ubutumwa bukabasha gukora ku mitima y'abakozi. Ndi kubwira abanteze amatwi, Pawulo yandikira Abafilipi igice cya mbere umurongo wa 12-13, aravuga ati bene data, ndashaka ko mumenya yuko ibyambayeho bitabereye ubutumwa bw'izi nkomyi, ahubwo byabushyize imbere, kuko byamenyekanye no mu basirikare barinda Kayisari bose no mu bandi bose kwari kubwa Yesu nabushywe. Bene data, ndashaka ko mumenya yuko ibyambayeho bitabereye ubutumwa bw'izi nkomyi. Ni nkaho yavuze ati bya bindi mwumvise byambayeho ntabwo byantesheje isuka, ahubwo narushiro gukora, narushiro guhinga ahubwo irutaho. Haleluya. Atabibwiraga ko umuhamagaro wanjye urakama, nimuhumure, ibyambayeho ntabwo byigeze bingusha, ntabwo byantesheje isuka, ahubwo ndakomeje urugendo. Icyama nawe ugahagarara urutyo, ibyakubayeho ntibigukure mu murimo w'Imana, ntibiguteshe umuhamagaro wawe, ntibikuvane muri korari, ntibikuvane mu gikoni, handi mu kidiyakoni ukora. Ibyakubayeho bamaso bitagutandukanya n'Imana. Uranyumva utewe nteze amatwi, wa musore we, wa mukobwa we, wa mugabo we, wa mugore, uranyumva utewe wa mubyeyi we. Imana irashaka ko inzoka nuyibona mu murima ntibikagutere guta isuka, ahubwo yikomeza inzoka, ahubwo ari izava mu murima. Nizere ko mu nteze amatwi, reka mbabwire bantu mu nyumve, Yesu nadufashe cyane. Ngo iriya nzoka uriya bari guhinga, icyitonderwa, ntabwo yabonye mu murima w'iruhande rw'aho yahingaga, yawubonye aho yahingaga. Mu yindi mvugo bishatse kuvuga ngo inzoka uzayibona aho uhinga. Niba uri umudiyakoni naho iyo nzoka uzayibona, niba uri umuririmbyi naho uzabona iyo nzoka, niba uri pasitori aho umujyi pasitori nimwe inzoka uzayibona. Aho ukorera hose umenye ngo ni nk'inzoka izaza. Iyo nzoka ishaka ko isuka wayita ikunguka. Nizere ko nteze amatwi, rero dusome ijambo ry'Imana, igitabo cy'umuhanuzi Yeremiya igice cya 27 umurongo wa 18, handitswe iri jambo. Yeremiya 27 umurongo wa 18, handitswe iri jambo ngo, naho rero niba ari abahanuzi kandi n'ijambo ry'Uwiteka rikaba riri kumwe nabo, nibinginga Uwiteka Nyiringabo kugira ngo ibikoreshwa byasigaye mu nzu y'Uwiteka no mu nzu y'umwami w'Uyuda bye kujya mu Babuloni. Haleluya. Naho rero niba ari abahanuzi, iryo jambo niba ari abahanuzi, niba umwuka barimo ari umwuka w'ukuri, niba atari ukwishushanya, niba agakiza bafite ari agakiza, niba ari abakozi bahamagawe n'Imana, ngo nibinginga Uwiteka Nyiringabo kugira ngo ibikoreshwa byasigaye. Mu yindi mvugo ni abatarata amasuka, niba ubutumwa bureba. Bigaragara ngo hari abandi bataye amasuka, bamaze gupfapfana, basubiye inyuma, bamwe basubiye kubisindisha, abandi basubira mu busambanyi, abandi bazana abagore ba kabiri. Ya nkujye yashaje ngo twabibwe tugitangira. Nuko ariko hari n'abakozi basigaye bagifite amasuka, abo bakiri mu makorari, abo bagisenga, abo bakivuga ubutumwa, abo ngabo bakibura amatorero, abo ngabo Imana yababwira ngo basigaye. Haleluya. Ngo nibinginga Uwiteka Nyiringabo kugira ngo ibyo bikoresho nabyo bitajyana i Babuloni, nayo masuka nayo adatakara, inzoka ikarushaho kunguka. Nimukomere bashiki banjye bene data, nimukomere bagabo mu nyumva, ababyeyi mu nyumva. Imana ishaka ko icyo dufite tugikomeza. Ibyahishuriwe Yohana igice cya 2 umurongo wa 24 na 25, handitswe iri jambo ngo, ariko mwebwe mwese abasigaye bitubatira badakurikiza izo nyigisho kandi batazi ibyo babandi bitubwira, nibwo bwiru bwa Satani. Ndababwira nti nta wundi mutwaro mbikoreza keretse uyu, ko mukomeza ibyo mufite mukageza aho nzazira. Haleluya. Ngo ariko mwebwe mwese abasigaye bitubatira, abasigaye mu itorero rya Pentecote, abasigaye mu itorero ry'urunaka, itorero riri mu ryayo ryose, mwebwe abasigaye bitubatira, icyitonderwa n'abadakurikiza izo nyigisho, badakurikiza ubwiru bwa Satani. Abo ngabo batakira intenganya, abo ngabo bahagaze neza, bakiranuka. Ngo ariko mwebwe mwese abasigaye bitubatira, badakurikiza izo nyigisho kandi batazi ibyo babandi bitubwira, nibwo bwiru bwa Satani. Ndababwira nti nta wundi mutwaro mbikoreza keretse uyu, ko mukomeza ibyo mufite. None se ko Uwiteka atabwe ati keretse ko muva muri iri torero murimo? Reka da, keretse ko mukomeza ibyo mufite mukageza aho nzazira. Haleluya. Keretse ko amasuka tuyakomeza tukageza aho Yesu azazira. Niho bitabaye gutyo Shitani yatwishima hejuru. Imana idufashe cyane. Nongeye mbibutse ko kujugunya isuka hasi ari inyungu y'inzoka, ariko ni igihombo cy'Imana. Nibuka ku itariki 28 z'ukwezi kwa 9
2017 hari kuwa kane nibwo nagiye myerekwa. Muri iryo yerekwa Imana irambwira nzabwira abakristo, nzabwira abantu bitwaza ngo impamvu ntagikora umurimo w'Imana ni kanaka wangerageje kandi ari uw'imbere. Impamvu nacitse intege ni uko ari kanaka wanciye intege nyine kandi ari uw'imbere. Impamvu kora nayivuyemo ni uko kanaka nyira kanaka kandi ari uw'imbere mu buyobozi, ni uko ari wanciye intege atuma mbega umurimo w'Imana muzinukwa gutyo. Nuko ijwi ry'Imana ngo tumva umbwirira abo bantu ngo aho batagitanga icyacumi bitwaje ngo bageragejwe n'abakanaka, baciwe intege n'abakanaka, aho basubiye inyuma imihamagarira kama, ngo babwire ngo uzana ibigusha azabona ishyano, ngo ariko nugushwa nabyo nawe azabona ishyano. Uzana ibigusha azabona ishyano, iyo nzoka nubwo igaragara mu murima nayo izabona ishyano, ariko n'abagushwa nayo nabo bazabona ishyano. Ndizera ko mwanteze amatwi. Ngo uzana ibigusha azabona ishyano, ngo ariko nugushwa nabyo nawe azabona ishyano. Wenda urahangaha barakubeshye bakwita umurozi utaroga, nuko birakugusha, bigaragara ngo wakubeshye yazanye ikigusha, ariko nawe cyagushije nawe uzabona ishyano. Yesu rero yakomeje itorero, abari mu itorero ry'Ituatira bari bahagaze neza, arabwira ngo ariko mwebwe mwese abasigaye b'Ituatira badakurikiza izo nyigisho kandi batazi ibyo abandi bita ubwiru, nibwo bwiru bwa Satani. Ndababwira nti nta wundi mutwaro mbikoreza keretse uyu, ko mukomeza ibyo mufite mukageza aho nzazira. Haleluya! Imana idushoboze rero kubahiriza aya magambo tubwiwe. Bityo rero turi ku ijambo kwihangana, ko twamaze kumenya ko umukozi w'Imana mu nshingano afite harimo no kwihangana, kuko nta umurimo wawe usoza utihangana, ntiwawurinda utihangana. Ibyo ntibishoboka, ntabwo ushobora kubahiriza utihangana. Hari ubutumwa Imana yampaye ari ku itariki 13 z'ukwezi kwa 4 2001. Icyo gihe akaba hari kuwa gatanu, hari kuri 13 z'ukwa 4 2001, ari kuwa gatanu. Njya myerekwa, muri iryo yerekwa nza kubona umugore wari uhetse umwana mukuru cyane. Nabonaga ahetse umwana nibura w'imyaka nk'itandatu, nkurikije urugero nabonye yari afite. Nuko uriya mugore mbona imbere hari umusozi muremure cyane. Wa muvyeyi muratangiye kuzamuka umusozi ahetse uwo mwana. Nuko mbona arazamuka, icyakora nkabona yananiwe, ariko ntashyira umwana hasi. Ijwi ry'Imana ryarampamagaye rirambaza iti ese uriya muvyeyi wamubonye nti rirambye turabona ko ananiwe nti ritariko nubwo ananiwe, kunanirwa ko bifite inzira kubera ko umwana ahetse ari mukuru. Iryo jwi rirambaza riti ese wambwira impamvu uyu muvyeyi atashyize umwana hasi kandi ananiwe? Nuko mugenda ndi gushaka igisubizo namuha. Iryo jwi rirambwira riti tutarajya kure, birashoboka ko Imana yabonye ko igisubizo atanga n'igihe habanye n'ikisubizo nyakuri. Rirambwira tutarajya kure, impamvu uriya muvyeyi atashyize umwana hasi kandi ananiwe ngo nuko umwana ari uwe. Haleluya! Bigaragara ngo yaza kuba ari umwana w'abandi, yari kumva nani bagashyira hasi, ufite amatwi mba yumve. Iryo jwi rirambwira tumva rero genda umbwira abakozi ngo umuntu ushaka gukora umurimo akazawuhemberwa, akazawuhererwa ingororano, ngo ajya gukora wituwe. Naho ubundi bitabaye gutyo, ngo imisozi igiye kuba myinshi yo gushyira ahagaragara abahetse abatari ababo, n'abahetse ababo bazagaragara, n'abahetse abatari ababo bazagaragara. Ufite amatwi yumva yumve. Imana itugenderere cyane. Sinzi uko Imana ikubona wowe unteze amatwi. Imisozi ni myinshi cyane yo gushyira ahagaragara abahetse abatari ababo, ariko ngo n'abahetse ababo bazagaragazwa n'iyo misozi. Niringiye kunteza amatwi. Uriya muvyeyi bigaragara ngo umusozi nyine yarawuzamutse, ariko yakumva uko ananiwe, akibuka ko n'umwana ahetse ari uwe, akumva ataraza kumuta kandi ari uwe. Mu by'ukuri irerekwa nubwo ari Imana yinyujijeho, ariko nanjye ubwanjye harabyankuye naho byangishije. Numvise rinyigisha ibintu bikomeye cyane. Ubu ngubu turahangaha mwese abanteze amatwi, abavyeyi mu nyumva, munyaramutse afite umwana, byumvikana ngo akajya mu isoko, yagera mu isoko amuhetse, abanyesoko bakamutuka, mbese yavuga ngo kubera ibitutsi uyu mwana nasigare hano. Ibyo ntibishoboka, ntabwo ajya guta umwana we kubera ibitutsi by'abantu. Bitera Imana umubabaro. Iyo umuntu ajya kuva muri korari yitwaje ngo bamvuze gutya, mbese iyo korari ahari urayiti yande, bitekerezeho. Ubu diakoni ukabuta witwaje ngo bahabaye iki n'iki, banyanze, none se udiakoni bwo bwakwanze. Nyumva neza, nyumva. Imana idufashe cyane. Ndabwirwa ngo
ikizatuma umuntu akora umurimo akazawiherwa ingororano nuko azawukora wituwe agatanga icyacumi azi ko ntawe ari kuruhira, azi ko ari kwiruhira, akaririmba muri korari azi ko atari ugushaka ishimwe ry'abantu, azi ko ari umurimo we. Mbese imirimo akora yose akajya mu gikoni azi ko ataruhira umushumba w'itorero, ko ataruhira umushumba w'ururembo, umuvugizi, ahubwo azi ko ari wiruhira. Umuntu uzakora umurimo wituwe uwo ni ugira amahirwe. Haleluya. Impamvu benshi basigaye bacika intege nuko abantu bakora umurimo batawita uwabo, ugasanga umuntu ari muri rwose njyewe nubwo budiyakoni bwabo bwabande ko ari ubwawe, n'icyo gikorare cyabo ko ari korare yawe ubumva ari iyande ko ari yawe. Imana ikugenderere cyane muntu w'Imana. Icyakora ngo imisozi igiye kuba myinshi yo gushyira ahagaragara abahetse abatari ababo, ku buryo ngo abahetse abatari ababo bagiye kujya ku mugaragaro ngo ariko n'uhetse uwe, haleluya, ngo azakomeza muheke amuvunikane kugeza igihe azamurenganura umusozi, kubera ko wahetse nuwe. Aho nujya wibaza utese kuki uriya mubyeyi atacitse intege n'intambara ahura nazo kubera icyo atavuye mu murimo nuko ahetse uwe. Kuki uriya mukobwa atataye korari n'uburyo abaririmbyi baririmba bamugize ishungero bavuga ko asazi iwabo ko yabuze yajya. Uriya mukobwa impamvu atacitse intege nuko umwana ahetse ari uwe. Kuki uriya mupasiteri ataretse umuhamagaro n'amagambo bamuvuze kandi bamubeshyera bamusebya, impamvu ataretse umurimo nuko ahetse uwe. Dore n'iki Imana ishaka, ibanga nuko numva ko uwo muhetse ari uwanjye. Yesu adufashe cyane, nuko rero umva ko uhetse ari uwawe. Naho numva hari abandi ukoreraho birumvikana uzaruhira ubusa, uzacika intege habonetse utubazo uzasubira inyuma, uhetse uzamujisha urushyire hasi. Ariko Pawulo yavuze ati bene data ndashaka ko mumenya yuko ibyambayeho bitabereye ubutumwa bw'izi nkomi, ahubwo byabushyize imbere, kuko byamenyekanye no mu basirikare barinda Kayisari no mu bandi bose ko ari kubwa Yesu naboshywe. Imana ishimwe cyane rero, natwe Imana idushoboze kwibuka ko duhetse ari uwacu, ko atari uw'abandi. Nongere mwibutse ngo niba ntanga icyacumi nziko ari njyewe ukitangira kuko ingororano ni izanjye, niba nakira abashyitsi nziko uyu murimo ingororano ari izanjye, nta kizanca intege kubera ko umurimo ni uwanjye. Nk'uko dusoma mu gitabo cya kabiri cy'Ingoma igice cya 15 umurongo wa 7, igitabo cya kabiri cy'Ingoma 15 umurongo wa 7 handitswe ijambo ngo ariko mwebwe mukomere amaboko yanyu yo gutentebuka, kuko imirimo yanyu izagororerwa. Imirimo yacu ifite ingororano, ntabwo ari imirimo y'abandi, ni imirimo yacu. Ntumva iryo jambo ngo ariko mwebwe mukomere amaboko yanyu yo gutentebuka, kuko imirimo yanyu izagororerwa. Haleluya. Kuko imirimo yacu ntabwo ari imirimo y'abandi, si umurimo w'umushumba. Umushumba nawe afite uwe murimo, si umurimo wa perezida akora, ni umurimo wawe. Perezida nawe arihekeye, buri wese arihekeye. Cyama gusa Imana ikabafasha mwese mukamenya imbaraga z'ubu butumwa, ngo uriya mugore impamvu atashyize umwana hasi kandi ananiwe nuko umwana ahetse ari uwe. Bisobanura impamvu uyu muntu atataye umurimo n'intambara yahuye nazo, impamvu amaze imyaka irenga 10 apfakaye akaba ataraguye nuko ahetse uwe. Impamvu uyu mukobwa yabaye imfubyi akaba atarateshutse ngo yishingira tukisha Imana nuko buryo umurimo ahetse ari uwe. Naho ubundi yaza ko hari abandi ahekeye abarashyize hasi akifata uko yishakiye. Bene data mureke umurimo tukore tuzi ko ari uwacu, ko nta wundi dukorera uretse twebwe twikorera. Mugaragu w'Imana Pawulo mwandikira Abakorinto mu rwandiko yandikiye Abakorinto rwa 2 igice cya 5 umurongo wa 14 aravuga ati urukundo rwa Kristo ruraduhata. Bigaragara ngo no gukora umurimo w'Imana uzi kuhatwa n'urukundo rw'Imana, ko nta mwana w'umuntu gusunika, ko nta shimwe y'abantu ukeneye, ngo urukundo rwa Kristo ruraduhata. Cyama gusa abantu bagakora bahatwa n'urukundo rw'Imana byajya bituma badacibwa intege ngo habaye hibi, badacibwa intege n'ibyo bumva n'ibyo babonye, ufite amatwi yumva yumve. Ati urukundo rwa Kristo ruraduhata. Haleluya. Iyo umuntu ahatwa n'urukundo rw'Imana ashobora gukora umurimo agakora n'ibirenze byategetswe, kubera ko ahatwa n'urukundo rw'Imana ashobora gukora ibirenze byategetswe. Nibwo bashobora bati cyakora ku nyubako dufite nibura kugira ngo bigende neza buri muntu yagomba gushyiraho 500 undi ati njyewe numvisha umutima unyemeje 5,000, numvisha unyemeje 2,000, numvisha unyemeje 1,000. kubera iki arahatwa n'urukundo rw'Imana, ntabwo ari gusunikwa n'umwana w'umuntu ufite amatwi yumva yumve. Ariko umuntu akora asunikwa n'umuntu adasunikwa n'ikiri muri we,
nigusanga bati yewe ngewe nibakomeza kuvuga amafaranga nzicarira ngewe nzabivamo, ariko wibuke ngo kwizera kutagira imirimo kuba gupfuye ni ijambo ry'Imana. Umenye ko ari ngombwa ko dukora tukihesha agaciro nk'abakozi b'Imana gaburi byayo. Ufite amatwi yumva yumve. Imana idufashe cyane rero, mu kanya ndarangiza, ariko narindi ku ngingo yitwa kwihangana izadushoboza kurinda umurimo twahamagariwe, ikadushoboza no kuwitondera. Imbuto yitwa kwihangana ikora ku mpande zombi, ari ukwitondera umurimo wawe utondera kubera kwihangana, ari ukurinda byaterwa no kwihangana. Imana igushoboze kurinda umurimo w'Imana umugayo, ujye wigengesera. Yesu natugenderere cyane. Gusa mbere yuko ndangiza, ndashaka kuvuga amagambo n'ubutumwa wenda bukeya mbere yuko nanzura. Hari yerekwa nagiyemo ku itariki 12 z'ukwa 4 9/3, cyo gihe akaba hari kuwa mbere, bwari buracyari kuwa mbere, nibwo nagiye mwerekwa. Muri iryo yerekwa nza kubona abakozi b'Imana bari kugenda bavuga uko bahamagawe. Mwati ngewe mfite umurimo w'Imana n'uyu, ndi pastor hanaha, ndi umuririmbyi hanaha, ndi umudiyakona hanaha, gutyo ndi mwarimu hanaha. Abantu bagenda bivuga ibigwi, nibwo ijwi ry'Imana ryaje kumpamagara rirambwira riti mbariza abo bakozi bari kugenda bivuga ibigwi, bavuga imirimo bakora, ngo bambarize ngo mbese ngo mujya mutekereza kuri mina 10 zahawe abagaragu, ngo babaze ngo mbese niba muzitekerezaho mujya musanga nyiri gutanga mina ziha abagaragu ngo yashakaga iki? Muri make rero nyiri gutanga mina 10 ziha abagaragu icyo yashakaga ni inyungu. Ijambo ry'Imana ritubwira ko hari uwahaye mina 5, undi amuha mina 2, gutyo undi amuha mina 1, ngabo bose yabashakagaho inyungu. Yabo yahaye 5, uwo yahaye 2, uwo yahaye 1, bose yabashakagaho inyungu. Bigaragara ngo nibundi nuramuka werekanye inyungu niko kwa kwitondera umurimo twabwiwe, ariko niba nta nyungu umurimo uzakwicisha aho kuguhesha ingororano. Ufite amatwi ngo yumve. Mina 10 rero umuntu yatanze aziha abagaragu ubwo yagendaga, nkuko tubisoma mu butumwa bwiza uko wanditswe na Luka igice cya 19 umurongo wa 11 kugeza kwa 25. Ntabwo yaje abaza tese mina nabahaye zirihe, yaje abaza inyungu. Bisobanuye ngo ubundi pastor nivyo umukuru w'itorero, Yesu ntabwo azazambaza ngo uracyari pastor, ntabwo ari cyo azazambaza. Azazambaza inyungu muri ubwo pastor yampaye. Ntabwo azaza kubaza ngo uracyari umushumba, uracyari uyu n'uyu. Azaza kubaza inyungu. Ntazaza baza tese uracyaririmba muri yakorari, azaza abaza inyungu muri ubwo buririmbyi, inyungu iri hehe. Ntazaza kubaza ngo uracyari umudiyakoni, azaza ushaka inyungu. Icyo kimenye. Bityo rero birasaba ko uyu murimo nahamagariwe ngerageze kuwukora uko nshobojwe, udatabuje abone inyungu. Umudiyakoni ushaka inyungu ni ubona umushyitsi yaje iwabo akajya kumubaza atese nta kendi ufite ngo tukamese inkweto yawe ntiwayizana tukayiguhanagurira, kubera ko arashaka ko uyu murimo yahamagariwe ubasha kubona inyungu. Ariko niba uzategereza ngo umushyitsi abari ukubwira ngo ikibazo iki n'iki, umenye ngo iyo mintu ufite nta nyungu. Imana igufashe cyane. Byari ngombwa ngo nawe wibwirize umudiyakoni ushaka inyungu. Numva ati ndabizi ko abayobozi bageze mu rusengero bagasanga rudakubuye ari njye ushinzwe, ese abakristo bagasanga hari umwanda, nazavuga ngo nari ndihe, akazinduka kare kubera ko ashaka ko mina yahawe ibone inyungu. Ufite amatwi yumva yumve. Umudiyakoni ushaka inyungu nuko akora. Umuririmbyi ushaka inyungu akora repetition ihagije agira ngo ejo ye kuzajya ry'iminwa abandi bari kuririmba, kubera ko arashaka ko uyu murimo yahamagarwa n'inyungu. Perezida wa korari ibyo ashinzwe akabyubahiriza, umutoza wa korari umurimo ashinzwe akabubahiriza nka dirigeant, kugira ngo bishoboka shebuja abone inyungu. Bityo buri wese mu murimo afite yibuke ko shebuja ashaka inyungu. Yadutoranije rero irashaka inyungu y'uyu murimo. Imana ibafashe cyane kunyumva neza. Naho niramuka itabonye inyungu ntabwo tuzatukibonye ingororano, ahubwo umurimo uzatwicisha. Uwiteka dufashe cyane. Kubw'ibyo rero nimwibuke ko yaduhamagaye ishaka inyungu umurimo yaduhaye. Bitabaye bityo twazaruhira ubusa bene data. Ndibuka hari abamerutse kuvuga ubutumwa, irerekwa ryaramfashije ngerayo, mfashwa no kuba ndi gushaka inyungu, mfashwa no kuba mpetse uwanjye. Nuko ngeze nsanga uko bateye bitandukanye n'umuco w'iwacu.
noneho umupasiteri waho aranyitegereza muri make ambaza icyangombwa ngenderaho recommandation arayimbaza ndayimwereka nuko nyuma nibwo yaje kumbwira tumva rero aticara hanga ndicara nuko bigere mu saa 5 y'ijoro nibwo yaje arambaza tese uraryama ryari ko twategereje ko uraduha ibyo tugusasira n'ibyo uriyorosa ntubizane uraryama ryari nuko numva ngize ikibazo ese ko ntabyo nagendanye agiye kumbwira tumva rero niba ntabyo wagendanye ngwino nkwerekeye eha igitanda kiri asigaye wigwarize nuko anyeretse igitanda icyakora nari mfite ikote ry'imbeho rifite n'ingofero nuko nyine ibyo nambaraga hafunga ibipesi bashyiramo n'ingofero mu mutwe nuko nkaryama bwacya mu gitondo ugakora umuntu ahamagariwe Imana ishimwe ndi kugushakira inyungu haleluya nuko maze kandi numva nkomejwe nuko mpetse wanjye ndaba ntiyaba hari undi gukorera intege zawe gucika ntacyo nari kumara ariko nshimye Imana ko mpetse wanjye kandi ko data urakeneye inyungu Imana igufashe cyane nawe wice ngo yaguhaye umurimo irashaka inyungu nutagaragaza inyungu ntuzibwe ngo uzabona ingororano ibyo ntibishoboka Yesu natugendere cyane iyo dusomye mu gitabo cya Nehemiya igice cya 3 umurongo wa 5 niho dusanganditswe ijambo ngo abitekowa bakugiraga basana ngo ariko imfura zo muri bo ntizagandukiraga umurimo wa shebuja imfura zo muri bo nyumva neza abitekowa bakugiraga basana ariko imfura zo muri bo ntizagandukiraga umurimo wa shebuja iryo jambo uraryumva uterera imfura zo muri bo imfura niki imfura no umuntu wese ate imfura no umuntu kuriye abandi imfura no umuntu ukuriye abandi w'imbere bigaragara ngo niba uri muzi wakora babakuriye niba bigaragara ko uri pastor ukuriye iryo torero niba kandi uri mwarimu kuri uwo mudugudu bigaragara ngo ukuriye abandi niwe witwa imfura nyamara ijambo ry'Imana yatuwe ngo ariko imfura zo muri bo ngo ntizagandukiraga umurimo wa shebuja imfura Bibiliya y'icyongereza ngo bad they are noble they do not put their shoulders to the work of their Lord bisobanuye ngo imfura zo muri bo ntizashyiraga umurimo wa shebuja ku ntugu zazo nuko biragi France ngo mais leurs principaux ne se soumettraient pas à l'œuvre du Seigneur ngo ariko abakuru babo ngo ntibagandukira umurimo w'umwami wabo y'abaswa shebuja bityo rero yasaba kumenya ngo ukuriye abandi usabwa ko icyitegererezo nkuko nabikubwiye ugabita uko biri kose abandeba bagomba kunyigiraho gukora neza bakanyiraho kuganduka kuzinduka mu materaniro bakanyigiraho gutanga icyacumi bakanyigiraho gukora imirimo myiza yose ikenewe nudakora utyo wibuke ko Imana itazakwishimira Uwiteka dufashe cyane ndashaka ro kuvuga amagambo agana ku mwanzuro ubundi tugasenga Imana ndayamanze mbabwira ijambo gitwa guhuza umutima mbone kubabwira ijambo rya nyuma urwandiko Pawulo andikira Abafilipi igice cya 2 umurongo wa 14-15 uyu murimo bya tuwitondere tugomba gusaba Imana no guhuza umutima handitswe ijambo ngo mukore byose mutitotombana mutagishanya impaka 15 kugira ngo mutabaho umugabo cyangwa uburyarya mu abana b'Imana batagira inenge hagati yabigiye kiguramye cy'ubugoryi abo murekera mu amatabaza mu isi iryo jambo raryumva ute mukore byose mutitotombanya mutagishanya impaka kugira ngo mutabaho umugayo munzi ko twagwa ijambo ry'Imana gitwa kurinda umurimo ngo ntitugire igisitaza dushyira mu nzira y'umuntu wese kugira ngo umurimo wacu utagira umugayo none hano naho ngo mukore byose mutitotombana mutagishanya impaka ni ibikoresho se bya korali bya muzika kugira ngo umurimo w'Imana ujemere ni umwambaro wa korali wo kuyigaragaza neza esahari nukwakira abashyitsi bazabasura mukore byose mutitotombana mutagishanya impaka ni inyubako se mushoreye ni urusengero muri kubaka ni inzu y'icumbi ry'itorero imirimo mukora yose mukore byose mutitotombana mutagishanya impaka kugira ngo mutabaho umugabo cyangwa uburyarya mu abana b'Imana batagira inenge hagati yabigiye kiguramye cy'ubugoryi abo mubonekeramo nk'amatabaza mu isi Imana rero yampaye ubutumwa hari ku itariki 16 z'ukwezi kwa 3 2 hari kwa 6 nibwo nagiye myerekwa
maze muri iryo yerekwa nzakubona umuntu ari gushinga imihati mu murima cyangwa se imbago mu murima. Uretse ko n'imihati tuyizi, ariko kubera ko tugira ibinyarwanda bitandukanye, imbago kimwe n'imihati byo turabyumva. Mbona arashinga imbago mu murima, ahera ku ntangira ashinga, mbona ageze ku nyusirizo. Ijwi ry'Imana ryarampamagaye rirambaza ritese impamvu umuntu ashinze imihati muri uyu murima, si uko uyu murima ari uwa babiri, mbese yuza ko ari umurima w'umuntu umwe yari gushingamo imihati. Nanjye nibyo mbona bitashoboka. Iryo jwi riramwe tumva rero, uzambwira itorero ngo umurima ushingwamo imihati n'umurima w'abantu babiri, umurima w'umuntu umwe ntabwo ujyamo imihati, ntabwo ujyamo imbago. Ngo uzababwire ngo tuyitorero ry'umuntu umwe, ngo nta mihati ikenewe muri twebwe. Rirambwira riti kandi ushinga imbago mu murima dore uko ateye. Ngo birashoboka ko pasiteri atanga inama ati dukoze gutya itorero rya mbere, yamara kuvuga atyo mugenzi abana muri nyobozi babana bayoborana itorero nakihererana hirya abakristo nk'icumi 20 hirya, ati bijya pasiteri yavuze mwabyumvise mute? Ujya se mwabihaye agaciro? Njyewe nuko burya nawe niceceke nge nabigaye. Uwo nguwo ngo abari gushinga imbago mu murima, korari perezida akora agatanga inama ati buriya dukoze gutya korari yacu yazamuka. Yamara gutanga inama aricyo mugenzi we abana muri komite nyobozi ya korari nawe hirya akiherana abaririmbyi 5-10 se, akavuga ati burya se bya bindi perezida yavuze mwabihaye agaciro? Mwatirekada mwabonye niceceke ariko nabigaye, mwe nta gaciro nabihaye. Ndabwirwa ngo aho uwo mudayimoni yabonetse ngo haba imigambi ariko akabura ibikorwa, haba imigambi akabura ibikorwa. Impamvu habura ibikorwa ngo umwe atanga inama zubaka undi agatanga izisenya. Bityo rero ugasanga abantu bategereza inama zatanga icyo zungutse bagakibura kubera ko umwe arubaka undi agasenya. Bene data, nta mihati ikenewe mu murima w'Imana. Abadiyakoni bamaze kwinjirwamo n'uwo mudayimoni bashobora kuba ari 10, 5 bakajya ukwabo abandi 5 ukwabo. Umwe ati njyewe nzasubira mu gikoni ariko nyirakana katarimo, icyakora bashaka ko nkora mu gikoni bantarwo nyirakanaka. Imana ibagenderere cyane. Uzababwire ngo umurima w'Imana ntabwo ukeneye imbago, ntabwo ukeneye imihati, kuko ni umurima w'umuntu umwe. Nizere ko mu nteze amatwi. Bityo rero nibwo naje kuvuga ngo nzabwire ngo mbese abantu bashinga imbago mu murima, ngo nzabaze mbese itorero ni ryabangahe. Turabizi ko itorero ry'umuntu umwe ni irya Kristo. Turi umurima w'umuntu umwe, ntabwo turi umurima w'abantu babiri, turi umurima wa Kristo, turi umurima w'Imana. Nubwo dusoma mu Bakorino, mu rwandiko rwa mbere Pawulo cy'Abakorino igice cya 3 umurongo wa 9 handitswe iri jambo ngo kuko twembi Imana rero dukorera, namwe mukaba umurima w'Imana n'inzu yayo. Turi umurima w'Imana rero tukaba n'inzu yayo. Haleluya. Imana tugendere cyane. Umuntu washingaga imihati mu murima uneza amatwi, urasaba kuyishingura hakiri kare, kuko iherezo ryawe ntabwo rizaba ryiza nukomeza gushingamo iyo mihati. Usenya ibyo abandi bubatse, utesha agaciro ibyo abandi bavuze kandi bizima, byagombye gutuma itorero ry'Imana rizamuka. Nuko nkurikira neza, ubwo ndagira ngo dusoma Abacamanza igice cya 20 umurongo wa 11 handitswe ijambo ngo nuko Abisirayeli bose bateranira kurwanya uwo mudugudu, bahuje umutima baba nk'umuntu umwe. Haleluya. Numva iryo jambo nuko Abisirayeli bose nta mihati yari barimo, bateranira kurwanya uwo mudugudu, bahuje umutima baba nk'umuntu umwe. Mu yindi mvugo nta cyitso cyari kibarimo, nuko bagenda bahuje umutima, umugamba ari umwe. Dore n'iki Imana ishaka ko dukora uyu murimo duhuje umutima. Niba ari ukwitanga ku murimo w'Imana, niba ari ukubaka urusengero, niba ari ukugura iniforume ya korari, niba ari ukwakira abashyitsi, twembe twese duhuje umutima. Buri wese bati nanjye ndakora uko nshoboye ngo ndebe ko umurimo w'Imana uri imbere yacu wagenda neza. Haleluya. Ngo nuko Abisirayeli bose bateranira kurwanya uwo mudugudu, bahuje umutima baba nk'umuntu umwe. Nizere ko mu nteze amatwi. Gusa bene data, Abisirayeli bagiye nta cyitso kibarimo. Mwari muzi ko hari igihe tujya gukora umurimo Satani icyitso cye kikagendamo, ugasanga iyo twavuze byataye agaciro kubera icyitso cya Satani. Wabuza abantu gusambana, icyitso cya Satani kikaza kikubashyigikira mu busambanyi. Wabuza abantu kunywa inzoga, icyitso cya Satani kigaca hirya. Yewe biriya no gukabya, uwanga se ntasinde, ikibazo kiri hehe? Icyo ni icyitso cya Satani. Icyitso cya Satani wabwira abakobwa kwihangana ngo birinde kwisingira, icyitso cya Satani kikaza kubaca intege, kikaza kubari mu mutima ratahoya
muzishinja muzihana nyuma. Ikizo cya Satani nuko gikora, ariko Imana irashaka ko uyu muntu tukora duhuje umutima, nta kizo cya Satani kiturimo, turi abana b'Imana batagira inenge. Imana idufashe cyane. Nizere ko ubutumwa mubwumvise. Giye kubabwira amagambo ya nyuma agana ku mwanzuro. Mbese dusenga Imana. Urwandiko rwa mbere Pawulo y'Abatesalonike igice cya 3 umurongo wa 2 n'uwa 3 ko twamaze kumenya ko hari icyo tugomba kwitwaza. Mu byo tugomba kwitwaza no kwihangana kurimo, mu byo tugomba kwitwaza. Haleluya. Kwirinda kurimo birumvikana, ariko ngiye kwanzurira kuri iryo jambo ryo mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abatesalonike igice cya 3 umurongo wa 2 n'uwa 3 handitswe iri jambo ngo nuko dutuma Timoteyo mwene data umukozi w'Imana wo kubwiriza ubutumwa bwiza bwa Kristo ngo abari ubakomeza no kubahugura ku byo kwizera kwanyu, kugira ngo atagira umuntu muri mwe unyeganyezwa n'aya makuba. Nuko dutuma Timoteyo mwene data umukozi w'Imana wo kubwiriza ubutumwa bwiza bwa Kristo. Haleluya. Ngo kugira ngo abari ubakomeza no kubahugura ku byo kwizera kwanyu, kugira ngo atagira umuntu muri mwe unyeganyezwa n'aya makuba. Mbese niba hatagira umuntu muri mutisuka, hatagira umuntu muri mwe wa Satani urwaho, hatagira umuntu muri mwe ucika intege, kugira ngo hatagira umuntu muri mwe unyeganyezwa n'aya makuba. Ngo kuko ubwanyu muzi ko ari cyo twashyiriweho. Iri jambo uraryumva rero. Nuko dutuma Timoteyo mwene data. Biblia y'Igiswahili kabivuga neza ngo tukamutuma Timoteyo ndugu yetu na mtumishi wa Mungu katika injili ya Kristo, ili kuwafanya ninyi imara na kuwafariji kwa habari ya imani yenu, mtu asifadhaishwe na dhiki hizi, maana ninyi wenyewe mnajua ya kuwa twawekewa hizo. Yani Mungu aliona ya kwamba kanisa la Tesalonike lina matatizo tofauti, akamtuma Timoteyo ili awafanye imara, wasije wakaanguka, wasije wakatupa majembe, ili shetani asije akajisifu juu yao, au asije akajisimanga juu yao, bali wasimame imara. Sasa Bwana nataka ndugu unayenifuata usimame imara, usije ukamupa shetani heshima kwa kutupa jembe au kwa kutupa kazi yako ulioitiwa. Asante kwa maana unisikia. Kwa jina la Yesu. Nuko iri jambo dutuma Timoteyo mwene data nk'umukozi w'Imana. Biblia y'Ifaransa karivuga neza ngo nous envoyons Timothée, notre frère, ministre de Dieu dans l'évangile de Christ, et pour vous affermir et vous exhorter au sujet de votre foi, afin que personne ne fût ébranlé au milieu des tribulations présentes, car vous savez vous-même que nous sommes destinés à cela. Nuko iri jambo ngo dutuma Timoteyo mwene data ngo akaba n'igisonga cy'Imana. Haleluya. Ngo kugira ngo abakomeze, mbega abakomeze cyangwa se abahamishe hamwe pour vous affermir. Moi aussi je suis ici pour vous affermir, afin que vous soyez patients dans votre œuvre. Mpagaze hangira ngo mbakomeze, mwihangane, mu abantu bihangana mu murimo wanyu, mwe gucigwa intege n'umuhura nabyo. Nuko abantu rero ngo dutuma Timoteyo mwene data umukozi w'Imana wo kubwiriza ubutumwa bwiza bwa Kristo ngo abari ubakomeza. Birashoboka ko Imana rero isanga itorero ry'Itesalonike rifite ibibazo bitandukanye, nuko ihagurutsa Timoteyo ikoresheje Pawulo ngo ajye kubakomeza, maze uriya murongo wa 3 ngo atagira muri bo unyeganyezwa n'amakuba yari ari icyo gihe. Nanjye mpagaze ahangaha ndavuga ngira ngo baneze amatwi, ndashaka gukomeza abakozi b'Imana, hatagira uhungabanywa n'ibyo abona, hatagira ucibwa intege nuko bamubeshyeye, hatagira ucibwa intege n'ubukene, hatagira ugushwa nuko bamusuzuguye, hatagira ugushwa nuko yakenye, hatagira ugushwa nuko hari abayoboye batamwumvise, batamwumva. Ahubwo komeza icyo ufite, hatagira gutwara ikamba ryawe. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo mwebwe basigaye bituwatira batazi ibyo abandi bitubwira, nibwo bwiru bwa Satani. Ndababwira nti nta wundi mutwaro mubikoreza keretse uyu, ko mukomeza iyo mufite mukageza aho nzazira. Haleluya. Imana igufashe cyane, nawe ukomerewe kunyeganyega, nawe ukomerewe gutisuka ngo inzoka yishime. Nuko iri jambo nyine Biblia y'Icyongereza nyivuga ngo and Saint Timothy, our brother and the minister of God and our fellow laborer,
in the gospel of Christ to establish and encourage you concerning your faith, that no one should be shaken by these afflictions. For you yourselves know that you are appointed to this. Nuko dutuma Timoteyo wewe data akabyisonga cy'Imana. Nungu kandi ngo impamvu to establish niyo kugira ngo bakomeze. Nta yindi mpamvu hagaze ahangaha. Nta yindi mpamvu ijambo rikugezeho nugira ngo mukomeze. Nugira ngo hagare neza. Hagare kigabo. Shitani atakwishima hejuru. Imana idufashe cyane. Uro turi mu mwanya wo kwanzura. Fasha gusengera abantu bifuza. Kubazi nk'ujye mu giti cya gofero. Abantu bakeneye kwizera. N'ubyo ya jambo intwaro tuzitwaza. Pawulo ati nukore umutware intwaro zose z'Imana kubagira mubashe gukomera ku munsi mubi. Petero nawe ati dore ibyo muzitwaza. Ati ibyo byo tuma mugira umwete wose kwizera mukongera ingeso nziza. À cause de cela, même faites tous vos efforts pour rejoindre à votre foi la vérité, à la vérité, la connaissance, à la connaissance, la tempérance, à la tempérance, la patience, à la patience, la piété, à la piété, l'amour fraternel, à l'amour fraternel, la charité. Car si ces choses sont en vous et sont avec abondance, elles ne vous laisseront point oisifs et mystérieux pour la connaissance de notre Seigneur Jésus-Christ. Nuko aravuga ati byagiye tuma mugira umwete wose ati kwizera mukongera ingeso nziza, ingeso nziza muzongera kumenya mukongera kwirinda, kwirinda mukongera kwihangana, kwihangana mukongera kubaha Imana mukongera gukunda bene data mukongera urukundo. Haleluya. Ati kuko ibyo nibiba muri mwe umusaruro uzaboneka, kuko ibyo nibiba muri mwe bikabagwiriramo bizatuma mutabanya gute cyangwa ingumba kubyo kumenya neza umwami wacu Yesu Kristo. Mbese ibyo urabikeneye, niba ubikeneye rero bisaba Imana wowe uneza amatwi, fata umwanzuro tinange nkeneye kwizera, nkeneye kwihangana, nkeneye ingeso nziza twamaze kumenya ko zimeze nk'umunyu wo kuryoshya ijambo. Ingeso nziza ni umunyu wo gutuma ibyo tuvuga bigira agaciro, ni umunyu wo gutuma ijambo dutanga ryemerwa. Ingeso nziza ni umunyu wo gutuma umurimo wacu ugira agaciro. Imana idufashe cyane. Ingeso nziza tuzongera kumenya, nyuma yo kumenya twirinde, ko nitumara kumenya ngo iki cyagayisha umurimo nitukirinde nabyo bizabaza Imana. Ariko nyuma yo kumenya twongera kwirinda, nitumara kwirinda byo bizahesha Imana icyubahiro. Uwiteka dufashe cyane. Tugiye gusenga Imana, dusengera abantu bakeneye kwihangana. Wabajije mu kihe giti muntu neza amatwi, mushiki wanjye, mwene data, wa mubyeyi wa mugabo, inkugi ufite ibaje mu kihe giti. Aho ni wabona ari mu muko, wabona ari mu bikenyeri, uzira gato ugacika intege. Birasaba kumenya inturusi niyo yihangana, ariko rero ntabwo yagera ku myaka nk'irira nk'ugiye yamaze. Iyo rero umuntu yabaje nibura mu nturusi, ari gusanga yamara wenda nk'imyaka 20, 30 mu gakiza, ariko nyuma y'iyo myaka agakiza kakavamo, inkugi kabirashaje, ufite amatwi mba yumve. Ariko ngo hari gofero ugomba kubazamo, bityo iyo nkuje ikazagera igihe cyose cyo kwawe yitwa inkuge, agakiza kitwa agakiza. Nta yindi gofero, ntabwo ari idini, ntabwo ari uvuga ngo uhagaze kuri ndakuramutsa Mariya, ntabwo ari isabato, ntabwo ari icyumweru, ntabwo ari Yesu ashimwe. Oya, ugomba kuba ufite kwizera, ugomba kuba ufite ingeso nziza, ugomba kuba ufite kumenya unirinda, ugomba kuba kandi wihangana, ugomba kuba wubaha Imana, ugomba kuba ukunda bene data, usabwa kuba ufite urukundo. Ibyo nibikubamo ngo bizatuma utari ingumba, uyu murimo uzawukora kandi utange n'umusaruro. Haleluya. Imana dushoboze gutunga ibingibi. Tugiye gusenga Imana. Urabikeneye se? Aho ni wajisha wari uhetse wituwa abandi ugira ngo ntunguri gukorera runaka, ugira ngo uraruhira umushumba, uraruhira pastor runaka, uraruhira umuyobozi wa korali. Aho ni wajisha wari uhetse witwaza ugira ngo harandi waruhiraga. Wibuke ko wa muvyeyi impamvu atashize umwana hasi nuko yarahetse yaruwe. Nawe rero niba uzi ko uyu murimo ari uwawe nta kizaguca intege, niba uzi ko uyu murimo ari uwawe byanze bikuzanda wipfira ukiranukamo. Imana itugiye neza cyane. Tayo mbabwira ijambo rya nyuma usenga Imana. Abaheburayo igice cya 10:36 handitswe iri jambo ngo kuko mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora ivyo Imana ishaka muzahabwa ibyasezeranijwe. Birumvikana umwubakisha nyine atanze umwanzuro, umwubakisha tubwe ko tuzubaka, ariko tutihanganye
ntabwo twashobora gukora ibyo byose kuko mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora ibyo Imana ishaka muzahabwe ibyasezeranijwe. Ufite amatwi yumve tugiye gusenga Imana. Ukeneye kwihangana muri uyu murimo. Waba warataye isuka bitewe n'ibyo wabonyemo, waba wararetse umurimo w'Imana bitewe n'ibyo wabonye muri korali waririmbagamo, waba wararetse umurimo w'Imana uva mu gikoni abantu bagushimaga n'Imana yagushimaga bati rwose dufite umudiyakoni kazi hariya adufitiye akamaro. Nuko inzoka ibonetse mu murima igikoni ukivamo umurimo urawuta. None abantu twibaza tese byagenze gute? Naho isuka warayitaye. Nuko urajya mubwire ngo ongera ugaruke usubire ku murimo, wongera ufata isuka kandi ubwira inzoka uti wanzoka we kuzagaragara kose isuka nzayifata. Haleluya. Ntabwo nzayireka. Wowe bice bya jambo yo bati gukiranuka kwagenda gukomeje, ntabwo nzakurekura. Tugiye gusenga Imana ko bakeneye izo mbaraga. Wifuza kubahiriza uyu murimo akawukora neza bawitonda kandi bawurinda. Nibizatuma tuwurinda twayibonye, bizatuma tuwitondera twabyumvira. Imana itugire neza cyane. Reka dusenga Imana. Imana data twesoraho mu izina rya Yesu turagushimira ibyo dukoreye, bagushimira ijambo ryawe twumvise, duhe imbaraga zo kurishyira mu bikorwa, dushoboze kubaza nk'ibyo nk'uko wayibajije, dushoboze razo gukora uko dutegetse kose, tutongera tutagabanya. Ibyo Mana uzabishoboze, uzabishoboza abagaragu bawe, abasha bawe, uzabishoboza abantu bose bumva ubutumwa n'abazabumva ejo hazaza, uzabashoboze gukiranuka ku byo wategetse. Izina ryawe ry'uwawe mu kutwitaho, mu ijambo ryawe twamaze kumenya ko turamutse twumviye amategeko yawe twagenda uko watubwiye ngo twagira amahoro ameze nk'uruzi. Ibyo rero ntabwo twabyishoboza, tuzabishobozwa nawe. Urakoze kandi kugiye kudufasha, ukaduha gutunga kwizera, ukaduha kandi ingeso nziza. Tu vas nous donner posséder la foi, même la vérité, la connaissance, la tempérance. Et après la tempérance, tu nous donneras la patience. Après la patience, tu nous donneras la piété, même l'amour fraternel et la charité, afin que nous ne soyons pas stériles. Mais il faut que nous soyons saints devant toi. Au nom de Jésus, j'espère que tu vas nous donner la patience. Et pour cela, nous obtiendrons la vie éternelle. La cause Imana ishobora byose. Kwa maana utakuwa pamoja nasi. Na ukisha kuwa pamoja nasi, hatutatikisika. Yani tutasimama imara. Yani tutaendelea kushika tulicho nacho mpaka mwisho wa dunia au mpaka mwisho wa maisha yetu. Asante kwa maana utatupa nguvu za kukutumikia tukiwa kama mtu mmoja, bila tatizo lolote, bila kujitenga, bali tutakuwa kama mtu mmoja, na tutajua kwamba tunalolishika ni letu, tunalolifanya ni letu. Hatumtumikie mwanadamu mwingine, bali tunajitumikia sisi wenyewe. Asante kwa maana tatuwezesha kufanya hali yote kwa upendo wako. Izina ryawe niryubahwe. Urakoze kuzadufasha uyu murimo tukakora tumeze nk'umuntu umwe, tutaryarya nta bice biturimo, kandi twibuka ko duhetsa ari uwacu. Nyamuneka ufashe abanteze amatwi babonye inzoka mu murima, imihamagara ikangirika, abahuye n'ibibazo bagata amasuka, abo bose Mana ndabasengeye ngo bagarure mu mwanya wabo, none bongeye bakora umurimo wawe neza kugeza ubwo bazahagara neza. Nka Pawulo bati cyakora natwe byatubayeho n'ibyongeye kutugusha, ubwo twahagaze ikigabo. Urakoze ko uzabishoboza itorero. Ndagushimira kunyumvise. Bana natwe, inzoka ntikunguke ku bwacu, ahubwo izahombe ku bwacu, uzabona ikibazo ku bwacu, inzoka icika intege ku bwacu, mu izina rya Yesu. Turagushimye ko uradushoboza kurinda uyu murimo, tukawitondera, tukawukora uko wadutegetse nka Nowa, kugeza ubu natwe uzatubwira uti muze abo data yahawe umugisha, muraga ubwami bw'abatunganijwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Mina yaduhaye igatanga inyungu, ibyo uzabinkorera, ibyo uzabikorera abantu bose babyifuza, yuko ushaka mu kutwitaho. Urakoze nsenze nizeye mu izina rya Yesu. Amen.